Ibi byiza bakurikiye BTN TV ikaze mu kiganiro BTN Morning Live uyu munsi ni kwa gatanu nkuko muze kumenyera gahunda kwa gatanu abari ugushima no kunenga ntabwo ndiye nyine ndi kumwe na Nikiza Jonathan Nikiza waramutse Naramutse Meze ute Meze neza kuri wa gatanu Kwa gatanu ni umunsi wa nyuma w'icyumweru ngo ni wa nyuma twebwe ni kutuvuga ni wa nyuma w'isabato mwebwe ni icumi tariki cumi n'esheshatu z'ukwezi kwa munani turi kumwe na Jeff Muzungu niyo nzima nawe tumuhaye buriya ikaze uri mu kizuru aho ngaho imbere ayoboye turi kumwe kandi na na Sostomate ya Chico turi kumwe na Rwanda Form turi kumwe kandi na RBC abatubwira uburyo tugomba kwitwara twirinda virusi itera sida ariko cyane cyane abagabo barabushishikariza kwisiramuza kuko babonye ko ubu ngubu abagabo benshi badasiramuye kandi bibagiraho ingaruka mu buzima bwabo hanyuma kandi turi kumwe na Lagroire ndetse na Lise de Ruhango abo ngabo nibo bari imbere mwo tubana mu kiganiro uramutse nawe wifuza ko twabana muri ubu buryo muzirikana umunota ku wundi nawe watumenyesha Jonathan reka nongere ngo yikaze uyu munsi ni kuwa gatanu aba ari umwanya w'abaturage aho tubaha umwanya bagashima ndetse bakanenga natwe ibyo dushima ari na bikeya tunenga cyangwa se byinshi ntabwo wanenga gusa ngomba no gushima urashima ukananenga ariko umwanya munini aba ari umwanya w'abaturage icyumweru cyawe cyagenze gute mbo ntabwo cyari cyiza cyane urabizi cyari kivangavanze ariko turiho buriya umunyarwanda yavuze ngo iminsi iba myinshi igahembwa n'umwe ariko nyine ntabwo birigiye bigenda uko wabishakaga cyari kivangavanze ariko dushimiye imana ko kirangiye amahoro ntawe gihitanye ntawe ntabwo cyari kimeze neza ibibaho bibaho byitegure ntubyitegure byanga bikunda ikindi kandi habayemo n'inkuru nyinshi icyumweru turimo turasoza twagitangiye umukuru w'igihugu perezida wa repubulika yarahiye ko twe turahangaha kwa mbere hakomezamo n'indi mirimo urabizi ko yakiriye Muswati umwami wa Eswatini bagiye mu irembo bafunguye ibikorwa bigiye bitandukanye basinyanye amasezerano y'ububanyi n'amahanga hagati y'igihugu cya y'ubwami bwa Eswatini ndetse n'u Rwanda hagiye habamo ibintu byinshi hanyuma ejo bundi kuwa gatatu premier ministre arahirana n'abadepite ubu ibintu nyine biri kugenda bijya mu buryo asigaye kurahira guverinoma yego ni ukuvuga ngo rero biri mu nshingano za premier ministre muri ya minsi 15 arahiye nawe ukabura kuza kuba nimigoroba cyangwa bikazaba kuwa mbere voilà urumva rero ni icyumweru n'ubundi cyari kirimo akazi kenshi yego cyane cyane kuri umukuru w'igihugu yavuze ngo arahiza abadepite yaravuze ati akazi kagiye katangira rero nimba akazi kagiye katangira abaminisitiri byanga bikunda abagomba kurahira mwa kino cy'umweru cyangwa muri kiriya gitaha byanga bikunda kuko nimba bavuze ngo akazi kagiye katangira yego guverinoma igomba kujyaho yamara kujyaho nyine akazi kagatangira byenyewe kabisa tukinjira mu kazi yego uyu munsi rero tubaza kuza kuba turi kumwe nk'uko ejo twari twabibabwiye urabizi ko hari ibibazo bibiri byagarutsweho cyane mu jambo mukuru gikogejeje ku badepite tuza kuza kunyarukira nyine i Rusizi turagakara none no mu myemere nyirango nano mukanya uri murareba na video y'abantu nyine bajya ahantu bagiye gusenga tuza kuza kugarukaho none udufite n'ijambo ry'umukuru w'igihugu ari naho muza kuza kugera gute gutanga ibitekerezo cyangwa se muza kuza ko kuvugaragaza namwe amarangamutima yanyu ngira ngo na Ernest arahari araza kuza kuba arimo kutuvugisha ariko noneho mbere yabyo nanone nari mbonye nanone irindi tangazo rya komisiyo y'igihugu y'amatora aho rivuga yuko amatora y'abajyanama bahagararira uturere tw'umujyi Kigali na njyanama y'umujyi wa Kigali azaba ku wa gatanu n'uyu munsi guhera rero isambiri za mu gitondo akaza kuza kubera Gasabo amatora azabera mu cyumba cy'inama cy'akarere ka Gasabo ngira ngo Jeff nimba yabonye iryo tangazo yadushyiriraho hanyuma muri Kicukiro ni mu cyumba cy'inama y'akarere naho Inyarugenge araza kuza kubera mu cyumba
cyumba cy'inama y'umujyi wa Kigali. Azinyuka kandi n'abajyanama b'imirenge yose igize uturere tw'umujyi wa Kigali, ari nabo bagize rero inteko itora kuzitabira ayo matora. Tukanabifuriza amatora meza. Urumva ko uyu munsi imirenge nta muyobozi w'umurenge uraza gusanga ku murenge, bose baritabira amatora. Biranumvikana ejo abatarababonye hari ku munsi w'ikiruhuko, uyu munsi ni amatora. Urumva rero izi njyanama zose zaza kuza guterana mu kanya ku isaha y'isambiri, hanyuma amatora abe. Ibiraza kuza kuva n'ubundi matora turaza kuza kubimenyeshwa. Yari mfitanye gahunda na Gitifu wa Remera, urumva ko ntabwo kimubonye. Kimubonye ubwo nako wa mbere ngo rero uko byagenda kose njyanama ejo bundi hagomba kuza ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali hano. Yego. Mu kiganiro. Ariko umujyi wa Kigali usuzumye usanga atari yatorwa. Nubwo kuri liste ariwe bafite ariko ntibirajya mu mategeko, ntibirajya mu nyandiko. Basanze ataratorwa nibwo mu bugizi w'umujyi wa Kigali bavuga ati ngiye ugomba kuza. Reka njyewe ego kugenda byemerewe nashyizweho. Impamvu mutabonye ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali azana mu kiganiro bivuga ngo ubutanzi genera ushinzwe iyo myubakire cyangwa se nuri yuzaza, impamvu ataje nuko kuri ubu aya matora atari yaba. Ni kimwe nuko nta ministeri dufite ubu ngoretse ko numvaga abanyamakuru bacu bo hirya no hino bavuga ati ministeri ariho n'abaministeri bariho n'abigize ko abaministeri ubu ngubu ntibarakora handover. Ubwo baracyari wenda mu nshingano cyangwa se baracyabifitemo, bifiteho ububasha kuba batanga ayo makuru. Ariko uko guverinoma igomba kuba iriho cyangwa se igomba gukurikirana, ntabwo ubu ngubu bari bagera gute bari bemezwa. Kuko abanyamabanga ba leta bariho ariko nta minisitiri dufite ubu ngubu kugeza ubu ngubu. Usibye premier ministre donc mu itegeko ubundi nta minisitiri dufite. Ushobora kubiba ngo minisitiri utuma twishima budara. Ako divuze budara uranyibutsa. Ejo nawe ejo yatanze warning. Yatanze warning ku bahanzi, ku bana. Nabonye na wa mutaramo wundi nawe bamushyizemo. Uhe. Wa wundi nimba ari Sabe nimba ari indi. Yego. N'abayago n'abandi aho ngaho. Nabonye Twitter yerekanye. Yirebe nayo tuyivugeho kuko burya abahanzi bo mu Rwanda nabo ni imboni. Showbiz zo mu Rwanda zarapfuye. Imboni y'urubyiruko. Showbiz zo mu Rwanda zarapfuye kuko pero ka showbiz ba Kate Gustave ba kuri TV10 Katinda mwibuka ni Kate Gustave naba Nkurunziza sinzi nde wundi niyo showbiz nibuka yari ikomeye cyane. Ariko amashowbiz yo mu Rwanda usigaye ubona ari guhangana ari gutukana ari oya hajemo n'ibintu bya munyangire usigaye ubona ari ibintu bidasobanutse. Kuma twishimara rero yabirebye aravuga ati ibi bintu wapi nubwo nari ministri none ahangaha ariko ajya kuri Twitter arandika yandikira libu arayibwira ati nimba hari byiza cy'abantu bakurikira reka ngutinzeho gatoya nkohereze niyo nzima azo gashira na kare akamatora uko abahanzi ni imboni. Abahanzi ni imboni yego unyuze kuri Twitter ya utuma twishima Abdalla ni tweet yakoze ejo Satano z'igitondo ati nabanje gukeka ko ibyo uru rubyiruko rurimo ari ugususurutsa muri showbiz. Haje mbyo kuvuga uturere abantu bavukamo n'inyanga Rwanda narikanze. Ashyiraho yago witwa Godfather M Irene Sky 2 nabandi gutukana no kubeshyerana so muco mu biveho ataga ingaribu muturebere ko nta byaha barimo gukora. Ni ukuvuga ngo nimba uwari minisita w'urubyiruko cyangwa se n'undi muntu wese wifite mu nshingano ze kubona ko abangaba barimo barakoresha imbuga nkoranyambaga bakabaye ari imboni y'urubyiruko batangiye kuba wenda bayobya abantu, kuko iyo ibi biganiro ubikurikira usigaye ubona ko showbiz yavuyemo. Ubu ashinzwe iki? N'abantu bafite ama YouTube channel. Ngo Sky 2 simba Sky 2. Ngo njya mbona bamutubira sinzi niba afite YouTube channel. Sky 2 ni umuhanzi anavukara ku Gisozi. Gusa kenshi mubona sinavuga ko bihangano bye benda mbizi ijana ku ijana, ahubwo kenshi mubona we yatumiwe. Hari ibintu ntajya menya kuko ibyo bintu sinanabimenya, kuvuga ngo ndaza kumenya yago, ndaza kumenya ngo Sky 2 ndamumenye se ni iki yakoze. Ni iki akora kizima. Ni ukuvuga ngo hari ibintu rero ukabona ko ababikurikira ni bandi. Kuba wari minister areba akavuga ati agize inquietude ibintu ndabonamwe ibintu bishobora kubyara ibindi
ni imbogamizi ariko se minister yo bahamagara ukavuga ati ibintu muri mosibi baraganira reka nkubwire aba bantu uyu ngo utuma twishima yagerageje ngira ngo ngiye ibyo nabonye yigereje urubyiruko cyane ajyaga mu bitaramo ni no mushingano ze yarabatumiraga yarabaganirizaga simpamya ko Abdallah ashaka kuba yagushyira kuri social media atakuvugishije iki ariko ashobora no kwari garde fou kuko mukuri y'igihugu arabuze ngo nababirebere ejo bundi mu nawe yatanzeho nawe yatangiye gutanga igitekerezo cye kuri iyo ntuza atazaza kumera nk'aba ndi umukera avuga ati mwakoze iki we afite kuvuga ati ibi bintu kuko ibi bintu kuba ngiye kankubwira hari social media zimwe na zimwe ujyaho ukabona ko nta kintu uri kuvana mu tuyo tuvugisha ukuri ukabona ko wenda icyo wari ugambiriye cyangwa se ukeneye kubona aho ngaho atari icyo wabonye ubwo ukigendera ariko nk'aba kurikirana umunsi ku wundi n'inshiranye wenda barankakeni bakoresha social media cyane avuga ati bise ibi bintu byari ngombwa ko bijya muri ntuza bijya ku karubanda twabikoze ikiganiro ejo wundi ravuga uti ibi bintu ni ngombwa ko bijya ku karubanda ibi bintu ni ngombwa yuko n'ubundi umuntu abivugira kuko buriye ni mu ruhame hariya nubwo turi babiri twicaye ahangaha aha ntagaracu muri salo abantu baracanganyikiwe ariko jona wacanganyikiwe wagira iyo haje mu bwoko n'uturere n'inyangarwanda uri wacanganyikiwe nyine urumva ko umuntu aba yacanye none se ntituzi inyangarwanda icyo ari cyo umuntu wakwise inyangarwanda burya uba wanga igihugu byanga bikunda ntabwo rero rimwe na rimwe uru rubyiruko hari ibyo tutarurenganya mu kuko twakoze ikiganiro ese baturebera he iki ese tubonye bari kwigira gutya dukora iki ntabwo urubyiruko rugenze rwarwo ruradimira rukavuga ati wo mugomeze mutukane ariko zitugomba kubirebera vuba ngo uwo yagusimuze nusi kayitunze kavuga ku gisozi ariko simuzi duhe mu nzira sinavuga ngo n'uyu ubu bundi bavuze mu bindi habi hariya Irene ntabwo muzi pe twese nta muntu turabona mu kaboko ngo tumubwire niyo umubonye umubonera wenda in distance ariko ntabwo wavuga ngo nyaba youtubers nzi buriya nzi munyentwari nzi uyu musore wo hakurya ahangaha Theo urebye na Nandera na Karine Jabo ariko sinyende ba youtube buriya muri kamera yanjye hari umuntu ufite youtube nawe yarambwiye nubwo ayifite ntajya areba youtube Ese amenya gute byaciye. Awe arayikora ariko ntajya yiriba. Yarambwe ntajya nareba televiziyo. Okay, icyo wenda si cyo kibazo. Okay, ni uburenganzira bwe. Ariko nanone wibuke ko ejo bundi umukuru w'igihugu arimo kwiyamamaza yifashishije urubyiruko. Sibyo? Bivuga ngo urubyiruko hari icyo rwakabaye rurimo rurakora n'ubundi mu iterambere ry'igihugu. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ubwo habaga n'ubundi inama y'igihugu y'umushyikirano muri uyu mwaka. Wabonye ko urubyiruko rwagarutseho mu myaka 30 u Rwanda ruhuye n'ikibazo urumva abo ngabo bafite imyaka 30 aribo batuma kuvuga ahangaha n'ubundi bakabaye bagera gute bakabaye aribo bari gutanga umurongo mwiza aribo ejo umutumirwa atubwiye ati aribo Rwanda rw'ubu ngubu apana Rwanda rw'ejo hazaza rw'ubu ngubu turimo ahangaha nimba rero iki kibazo gitangiye kugaragara gutya abafite imbuga nkoranyambaga bakabaye bazikoresha neza hakazamo inzangano turabizi muratukana ibitutsi bibi kuri social media mugirana amashyari mujyana muri libo amacano yanyu agafungwa kongera agafungurwa none se niba tubwira ngo urugongo rwiteze imbere nafite iyo mpano bakayipfusha umusa ibyo cyo bizatumarira n'ubundi ariko iyo bavuze kwiteza imbere witeze imbere ufite ubwenge iyo ufite ubwenge rero butangiye gucura mutukana ugira gute ntabwo ukiteje imbere siko n'urubyiruko rw'ino minsi usigaye ubona umuntu ufite ibigambo by'ibishego ufite ibigambo bidafite 12 ariko bakurikirana ahubwo umuntu ushobora kugira amagambo ashobora kubigisha ntibamwiteho urabona ejo ubundi twatumiye umujyi wa Kigali ku bijyanye n'imyubakire noneho mpostinga nakibajije Macrodine aba bantu bo mu mujyi wa Kigali bashinzwe imyubakire kuki batanga ibyangombwa abantu bakubaka umuhanda kandi abaturage bakabibona byose ndagapostinga uzi inzu banyeretse zubatse mu muhanda i Kigali ni magana ni uvuga ngo hari ahantu hari urukiko rw'ikirenga umuntu ahise mbwira ati dore inzu zubatse mu muhanda hari umuhanda ujya ku gisozi uyu muhanda winjira ku rwibutso amazu yubatse mu muhanda ku buryo bugaragarira amaso ya buri wese urumva none ukibaza uyu muntu batanze icyangombwa ntabona ko abanyarwanda bareba bamaze kujijuka wowe se wagihawe ntubona ko leta izagusenyera umunsi umwe none ukabyibaza ukareba se umuntu bahaye icyangombwa ntibamushutse kugira ngo amafaranga yashye wowe wayahaye ararya ruswa yigendera ariko wowe washyizemo ibikorwa by'amajyambere bishobora kuzasinywa bikaguhombya kuki ubishyiramo abaturage bose baravuga ati izi nzu zubatse mu muhanda leta izakenera kongera umuhanda kandi byanga bikunda wowe ufite ubwenge bumeze gute ushobora kudatekereza bavuga ati ariko
ibintu ndi gukora bigaho ushobora kuba buriya n'abakire tujye tubonababwira ushobora kuba ufite kibamba wakubambiye ariko ntazahoraho aragenda ntazahoraho aragenda ushobora kuba ufite umuntu wabuze ngo ndabikugiramo ariko azagenda nagenda tuzabigenza gute akazi undi akavuga ati ariko abantu batse umuhanda dushaka kwagura umuhanda uzabigenza gute uzahomba hari abantu bagombye gushyira muri logike nubwo ufite amafaranga ugashyira muri logike ukavuga ati ndikubaka umuhanda inkara ku rwibutso ntabwo ushobora kwagura umuhanda ujya munsi y'umuhanda ni muri zone y'urwibutso ugomba kujya haruguru y'umuhanda noneho ayo mazi ari kuntuza y'urwibutso urabona ko yegereye mu muhanda neza neza iyo ubirebye ubona nabyo ari ibintu biteye isoni n'agahinda ariko nkeka ko uri kuyobya babandi wa baba bosi bagiye kubaka aho ngaho ko nawe urabitekereza uyu muhanda ni mutoya ushobora kuzongerwa none umuntu ari kubakamo harya biragenda gute ko muri za arawani na za rato datiri na fo hari imetero ugomba gusiga wubatse inzu ugana ku muhanda imbere ndetse n'inyuma kubera iki izo metero eshatu cyangwa se enye usiga zigera ku muhanda nizo wushyira muri ibyo bikorwa byawe nimba ari indabo nimba ari amapave nimba ari aho uzaparika imodoka sava inyuma naho ni uko nguko iyo rero uharengereye ukubaka hagati y'inzu yawe n'umuhanda arimo santimetero icumi umuhanda n'ubundi ufite uburenganzira bwa za metero niyo mpamvu ngo ikibanza cyawe wubakamo either 50% cyangwa se 60% ahajyamo amanekise hajyamo izo ndabo hajyamo wenda utwo tundi tuntu twose ukenera twa ngaho mu rugo ndetse n'aho wowe urugo rwawe ruzahumekera ndetse n'umuhanda ni handi usanga umuntu imodoka iyobye gatoya ikagwa muri saro y'umuntu kuki imodoka iyoba gatoya okay ni impanuka ariko iguye iwanyu muri saro gute ntabwo abaturage nabo bagira ikibazo kuki mutabivuga nyine urumva utabivuga nibyo ejo Emma yavuze abantu benshi bubaka badafite ibyangombwa bituma batamenya naho bagiye kubaka ikihajya n'uburyo bubaka nanjye kugera isaha nzi ko umuntu ashobora kuba afite ikibanza cyose uko kingana tugenda hegitari muri hegitari imwe wemerewe kubaka 60% ya hegitari ariko arabimenye ubu ndabizi narabimenye ni ukuvuga ngo rero ni nifata nkajya kubaka ntaramenye ibyo bintu ko nzabasigira 40% iyo 40% igasigamo aho nzasiga ku muhanda njya kuri kaburimbo ndetse n'ibindi bintu byose byahajya ntabwo nzabasha kwisobanura umunsi baje kuvanaho za metero zabo ariko wabonye ko abanyarwanda dutinya umuntu uri kubaka etaje tubona ari umuntu wataye kandi burya bubaka etaje naje gusanga bose bagira amafuti menshi bagira amafuti ariko ibibagenga byose ugeretse rimwe n'ugeretse gatatu basiga za metero nyine nuvuga ngo umuturage niba ari umuyobozi w'umudugudu akabona umuntu ari kubaka etaje wa muyobozi nawe ahantu nzamubremingira ni hehe ntiyamenye yuko wa wundi wagiye guhabwa icyangombwa cyo muri R2 or R3 kuko buriya muri R gusanga muri R4 ni hahandi muri ntuza muri mukubite ni hahandi harimo akajagari ni muri R2 ariko nyirango ye niho byagiye bigaragara noneho wa wundi wageretse inzu wabonye inzu ye igeretse utangira kumutinya akarengera na wa muhanda ntumenye yuko biri mu nshingano zawe kumubwira ati nyamara bazabigusenyesha ariko buri mujyi wa Kigali uje uriya muyobozi ushinzwe inyubako mu mujyi wa Kigali akavuga ati mu cyanya cyawe wubatse 90% bagomba kubaka 60% izi venti urazinsubiza yarira kuko mutegeko birimo ko agiye gusenya inzu aravana hibye ugomba kuvuga ati muri hegitari urubaka 60% kandi nagushyiremo inzu nubwo umuturage agiye gusenya agiye guhomba atagomba guhomba agomba kubwirwa mbere amakuru aba yayakwebye kuvuga ngo nkariya babanyeho darete ku gisozi hari ku rwibutso bashyiraho izindi darete aho ngaho hari amapoto nibyo nyine ngo nta muntu wakwitwaza yuko ngo yubatse ahantu hadatuye abantu yitoraguriye nimba afite icyangombwa cyawe kuko cyujuje ubuziranenge akagihaga bamubwira bati nyamara hano hantu nubwo ugiye kubaka ni mu bworozi n'abaturage baba babireba bakabireba bagatinya bakavuga umuntu uri kubaka ibikorwa biri ahangaha afite umuntu aragiriye kandi umuntu aragiriye arakomeye nicyo cyica abantu ntawe ari mu makosa umuyobozi umureberera ni ikibazo ubwo rero twigendere dushime tunanenge ubwo tuba tunabanenga ubwo tunyuze kwa utuma twishima tugiye gutumikira abadutumye impamvu bitubigarutseho nuko ejo byiriwe bivuga n'ubundi byaravuzwe si n'umuco mwiza burya gutukana ntabwo ari umuco mwiza oya hari gutukana mu nyangire n'ibi bintu byo kugenda abantu biyexpoza nge sindabyakira
kugenda ugashyira inkuru yawe hariya amasaha abiri y'ubuzima bwawe waciyemo y'ibibazo byose wahuye nabyo umuntu uri kukumva sinamuganga aragukonsora arakureba urire abishyire kuri YouTube abone views abantu tukumenye uzikuha n'umuntu mu nzira ukora mwe kuri YouTube ukora mu bantu mwese rimwe na rimwe n'uwo muhanzi ntacyamariye sosiyete niba nkubwira ntacyamariye iwawe simuganga buriya ngiye ngiye nkaturika nkarira imbere ya muganga nkaturika nkavuga ni muganga ndava aha ngaha usa n'iyi mitima urumva cyangwa ku bimwe ejo mukuru ukavuga ati ukikingira n'ugasenga ukarira nta kibazo ariko iyo ni content yanyu ariko ibi ngibi yavuze utuma twishima nubwo ushobora kuvuga ati wenda libu ibintu byose agenda bireba ariko bari muri public ze kukiba kujyana muri libu kubera ibyo bintu by'amafuti ntuzi ko ari icyaha bigize icyaha ngayo ngo gusebanya gusebanya birimo uruhame ngayo ngo kwibasirana ehe none wakushobora kuzamo n'ingengabitekerezo ya kuko nimba haje mironda karere mironda karere ashobora kuzamo ingengabitekerezo mironda karere turayizimya cyo n'inyangarwanda buri muntu kwisi inyangarwanda kuri abivuze abakurangije ijambo iyo urivuze njye mitangira ubwoba sibyo mitangira ubwoba reka dutumikire abadutu tugaruke mu kanya takaka mu kanya tugiye kureba hari ijambo ry'umukuru w'igihugu ako tuje sasira nta kibazo ijambo ry'umukuru w'igihugu yavuze ku bijyanye n'amadini yego n'amakanisa nakakandi ariko abana ari gusengerekanya ruze gukamba hesara ni kanyari n'amazi n'akanyari hari ya baba reka dutumikire abadutumye hanyuma twe turagaruka mu kanya Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye impamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Cher parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kuri umwana wawe ari uburezi, Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery, aho hose mu rurimi rw'Igifaransa, ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisiteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisiteme y'uburezi y'Ubufaransa n'Ububiligi, aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe. Muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi, banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije. Aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi. Bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo. Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Feruje zo kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni iruhande neza rwa station ya Engine. Ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 69 32 45. A better home starts with Sayona. Your home appliance at one place. Sayuna, your dreams made real.
Ufite inzozi zo kubaka inzu igaragara neza kandi ikomeye? MDF Design Workshop Limited dufite produits zose zitanga igisubizo cy'ibibazo wibaza. Uhasanga fungus damsel ikoranye ubuhanga mu kurwanya ubuhehere buzwi nka humidite, tukagira sima ya magic grout ikoreshwa mu gukotera amakaro ndetse n'amatafari, iguha amahitamo yose ushaka kuko iri mu mabara atanu yose. Si ibyo gusa kuko tugufitiye na white scheme wall party iguha uburyo bwizewe bwo kubaka inkuta imbere n'inyuma, bufite ubushobozi bwo kugenzura ubututike bw'urukuta kubera ubukonje. Iyo uyikoresheje ntisaba ko wongeramo irangi ry'amazi mu gihe uyivanga. Uhasanga kandi magic gypsum board ifite ubushobozi bwo kurinda ibizinga kuri plafo yawe kandi iroroshye kuyimanika kuko itaremereye. Iki si igisubizo koko gihamye mu myubakire yizewe? Dusange mu gakiriro ka Gisozi muri Aparwa cyangwa duhamagare kuri 0788 40 98 92 22. White Steam Wall Party, best anti humidity product in Rwanda. Babyeyi mwifuza guhumurage mwiza abana banyu, muhawe ikaze muri New Light Academy School. Ishuri ryiyemeje gutanga uburezi bw'uje ireme n'ubumenyi bwuzuye ku bana b'u Rwanda. New Light Academy ni ishuri riherereye mu mujyi wa Kigali, akarere ka Gasabo, umudugudu wa Gasharu. Hakaba hatangirwa amasomo ku bana b'incuke kuva kuri materineri ya mbere, iya kabiri n'iya gatatu, ndetse n'amashuri abanza kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatandatu. Tubafitiye abarimu buje ubumenyi, ubuhanga n'ubunararibonye mu kurerera u Rwanda. Hari ibibuga bifasha abana kwidagadura, amashuri ajyanye n'igihe, ndetse n'imodoka kazuje ubuziranenge zifasha mu ngendo abanyeshuri bacu. Ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara nimero za telefone ziri kuri ekara yawe. Ikigo cya Lycée de Ruhango Ikirezi kiramenyesha yuko gifite imyanya mu mashami akurikira muri Troncome: Computer System and Architecture, Tourism, Culinary Art and Food and Beverage Operations, Building Constructions, Automobile Technology, Accounting, Multimedia Production, Fashion Design hamwe na Hairdressing. Kwiyandikisha no kugera ku ishuri witwaje 5000 hamwe n'indangamanota y'umwaka urangije. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 30 62 13. Twacyari mu kiganiro BTN Morning Live. Tudatinze rero, umukuru w'igihugu mu mandoro yatanze yaravuze ati hari ibintu ngiye nasobanukirwa. Duherekanya rera dushyiraho perezida cyangwa tuvanze perezida dushyiraho kanyarira. Uri mu kizuru yurahera byose ariyo mubajije nk'umuntu turi kumwe se nishaye ngenyine biryoshye rero twari guhera kuri perezida wa repubulika kugira ngo atwereke uburyo uko arimo aranenga ukuntu ane bufite ibintu birumvikana. Ndi kumwe ejo na Kevara ambwiye ati nange ntimudasobanukirwa nimba umuntu yatwigishije imyemerere n'imyizerere ukaba umaze kuba umuntu ukuze mu myemerere n'imyumvire aragaruka gute nyuma ya kujya kukubwira ngo nkeneye ibi n'ibi buriyaga ibyo Kevin yakubwiraga nyine yakubwiraga nyine ntuza yewe imyizerere ni ikintu gitandukanye ni nuko byumva imyizerere hari imyizerere n'imyumvire mu myizerere imyizerere ni ibintu warahawe uri umwana ubwa n'imyizerere indi baduha dukuze yego ubwa rongo imyizerere twawe turabana iyo niyo imyizerere none twibwe madibanisa arabatubwiraga ngo ivomera amazi uzanywa kuko ari gihe azabura. Yego. Nuko bavuga ngo ni wigije muri Imana uri memorize uri kiri mu mutwe hari giye bibiliya itazaba ari ngombwa ariko nuhora n'umuntu kamwe atari ko mu gutegeka kwa 2028 handitse ngo mu kuva amategeko 20 handitse ngo iyo ni imyizerere ni imyemerere yawe. Ubuga rero ngo ivomera amazi uzanywa mu gihe bizabikomeye nicyo ngicyo wakubwiraga ni wige ijambo ry'Imana uzi ubona uryo risobanura. Yego. Ariko none hari abantu baje remini yo twaganiraga nimugoroba kuri kumbuga nkoranyambaga turi kwandikirana ikumubwira ati reba umuntu uburyo ari kwigisha uri igifu uri kubamba abantu ubatera ubwoba bagira gute hari n'abakubita hari n'abakubita habapfuye babonekuye muri Kenya ngira ngo leta ijya kureba ibintu yarebye abantu muri Kenya abantu uburyo bapfuye ariko muri Kenya abantu barapfuye ariko nano hano kinyinya umuntu yaguye umuntu uza mu musozi yaraje gusenga arapfa yego ngo ba rero ngo leta itabirebirenga ubuge ngo reka ibi bintu hakiri kare ngo bihagarike tubiye umurongo nawe twazumva abantu 15 baguye mu kirombe cyangwa baguye kanyarira baguye mu mazi aho ngaho uvuga ngo Perezida wa Repubulika bigarutse aravuga ngo ubu ngubu mugiye kuvuga ngo karabaye
yavuze ngo ngubu ngubu ngo mwaravuze ngo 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 kuko ngo atabimenye ngo Petro Bianca atabimenye ngubu ngubu ngo turimo turarengana ntabwo muri kurengana ntabwo bari kurengana no kuvuga ngo nabantu b'Imana abantu b'Imana bo byanga bikunda bariho nimuze kwifatira leta mu gahango nibwo bwambere tubonye leta ngifunga madini nibwo bwambere ariko leta buriya by'umwihariko Perezida wa Repubulika n'umuntu ushishoza n'umuntu ureba kure by'umwihariko yego nimba atangiye kubona abantu batangiye kubeshya abantu ari inkuru twakoze aha ngaha y'umuntu wariye miliyoni 60 n'esheshatu n'ibihumbi 400 n'amafaranga 400 gutyo hari simbizi none se yayashyize mu nda ye none se yayahaye bagomba kuyaha ntiyagezeyo byo ntiyagezeyo uzi ko bwesikoro buri mu madini nitutaza gukumirwa bwesikoro buri mu madini abantu tugenda turi impumyi uzi ko hari n'abantu bakubamba urabona ukuntu uri umukobwa mwiza munavuga tujye gusengera aha ngaha hari bafite amavuta yego amavuta rero ngo ni bya bindi nyine bakubwira ko hari umuntu ngo uhatari bafite amavuta njyewe icyifuzo cyanjye ndivuza ko mbana na Latifa ariko Latifa kuko mwembwe imitima yanyu iroroshye turagenda twicare mu rusengero haze wa muhanuzi avuga ati ariko hano haje abantu hari umukobwa bitandiye n'umugabo umeze gutya na gutya akaba dekirive yego ntibahaguruke Imana inyeretse ko abantu bagiye kubana iyo Imana ikwereka ko abantu bagiye kubana ntibuze imitima y'abo bantu wewe ntuyitekerezaho abahanuzi koko babaho n'abayifuzi babaho ariko abantu bose babaye abahanuzi n'abayifuzi uzi ko ashobora gushaka umuhanuzi mu bihe bya kera ukabona nko mu Rwanda hari abahanuzi batatu cyangwa bane ne babiri gusa wenda cyangwa babiri gusa ariko uraza kugera mu idini ngo rifite umuhanuzi ugere mu idini ngo rifite umuhanuzi ugere mu idini ngo harya ngo kajagari leta nitakareba tuzo kuzukurangiza turatunga abagore uzi ko abantu babwira abagore babo bati uriya si umugabo wawe nubwo mubana none se babirwa batanga imitungo yo mu ngo zabo bagasenya ibagiye he nibabiri uriya si umugabo wawe nubwo mubana tekereza umuntu mwarasezeranye uje mu rugo uri mu mugore n'umugabo babanye bakundanye babyara n'abana urangije uravuze ngo uyu mugabo wawe ngo ntabwo ari wawe nubwo mubana ngiye nzi umugore watanze amafaranga agiye ngo bamwita umuhanuzi ngo agiye kumuhanuzi gusa nko kujya mu bapfumura yego ni ukuraguza yimwa kufumaje mu hano n'ukuraguza rwose n'ukubangikanya imana none se urumva ibyo bikwiriye nimba umuntu ashobora gufata imitungo yo mu rugo akavuga ati genda uzane ya televiziyo imodoka zaratanzwe ijoro atanzwe imodoka zaratanzwe UPI zaratanzwe yego habuze gatungo batangemo n'abana babo bitambo haro twamanukanye mu ishyamba rya gisozi hariya ndi kwigira karuruma ambwira uburyo kinga umugore ngo bamubwira ati uwo muti uze kuba umwana n'ijoro umugabo yaryamye amaze guha umwana umuti ngatangira kuzana ibintu amazi mu matwi urumva bwaruburozi bwaruburozi umva rero abantu bagomba kuba maso nababwiye ngo bana b'Imana ni mu maso kuko iminsi ni mibi nimugende nk'abanyabwenge iminsi ni mibi kumuntu akwizeza ibitangaza akakwizeza ibitangaza akakwizeza ibitangaza akabwiriza akagera gute none mu rusengero akajya samara akajya hejuru akajya kaza bitaba akagera gutya urumva niterabwoba umva reka dukurikire ijambo ry'umukuru w'igihugu kuri kino kibazo hanyuma tugaka mu kanya murongo wa telefone nafunguye ni 0786 6 6 5 0 6 mutange namwe ibitekerezo kuri uyu munsi abantu bavugishije ukuri ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo uhuye n'umuntu arahuye ngo urareba nijoro nari ku musozi kanaka nabonekewe nahuye n'Imana navuganye nayo waba ugihe ugahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye wahura n'undi ni umuhanuzi arahanura ibizabejo kuri kanaka no kuri kanaka mbere na mbere njyewe mpuye nawe ukambwira ibyo nabanza kukubaza niba utari umusazi ugomba kuba uri umusazi niho nahera icya kabiri nagusaba ubuhamya evidence ibingibi uvuga yuko arayihuye n'Imana ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho nyereka gihamya ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera aha ngaha
kuburyo umuntu aza akabarindagiza ari umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira ntibibe hamwe ntiyabe handi bikaba ahantu magana ibihumbi ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano mwebwe abantu bakuze abantu bazima abantu mufite ibyo munyuzemo umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose agafata igihugu akakigira ingwate namwe mukarindagira mugakurikira waturuze se ubwo yarakarabiye wa mugani w'ikinyarwanda abandi ngo muraho mwagiye mu mashuri mwarize mwaraminuje muraho muri abantu birasi babandi ba VIP warangiza ugashukwa n'umusazi ukamukurikira ntunamubaze utari kurantwara he rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi nko mu bindi bihugu umuntu umera atyo w'umusazi agatwara abantu akabatwara ahantu abantu benshi magana ngahe akababwira ibyo bakora akababuza kurya akababuza gufata iki akababuza kugera gute abantu bagapfa murabizi murabumva murabikurikira cyangwa n'ibyo mpimba se bigomba kubahirizwa rero ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho ubwo nabwo nabonye ku midiya bavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero ni icyaha ndabizi ntabwo nshaka wumpa ruswa ngo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka na busa ibintu by'akajagari aho ariho hose noneho niyo byaba biri mu madini ntabyo nshaka nzabirwanya rwose aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini bakanisa mu biki bakambura abantu ibyabo bagatwara amafaranga umutungo wabo biraza gutuma dushyiraho umusoro umuntu araza gutunga umuntu ajye asorera icyo yinjije waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba utaraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro naho gukora bizinesi uyinyujije mu nsengero ngo ntawe uza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana ayo wiba abaturage nibura tuzayagabana naye ndimo ndasoma hano icyo avuga iri jambo agarutseho avuga ati mu bindi bihugu umuntu ayobya abantu akayobya imbaga y'abantu benshi kugera n'abantu bapfuye uribuka umupasiteri witwaga Mackenzie yakitwa Mackenzie ariko icyo gihe yamukurikiranwaho kuba yarayobeje abaturage bo muri Kenya hapfa abarenga 400 basanze imirambo yabo mu ishyamba ahantu baragiye babataba hari n'abo basanzemo bakiri bazima baragiye biyiriza igihe kirekire cyane kuri ubu ngubu rero yari arimo arakurikiranwa n'urukiko ni ukuvuga ngo bo bariyirije cyane uribaza abantu 400 abantu 400 ni abantu benshi cyane bose bagapfa barenga 400 bose kuko nabo batari babona n'ubu ngubu baracyarimo baracukura rero icyo yavugaga imyemerere irahari ariko natwe ducencure yavuze ngo kwesha ni ngo umuntu kubwiye ibyo bintu urebe ko bifite agaciro urebe ko byumvikana abantu babaye abatubuza abantu babaye abeskoro barimo kunguka muri n'ikindi kintu kibabaje barimo no kubwira n'abanyamahanga yuko bafite ayo madini bafite bayobora bagahabwa inkunga nizigere kwa beneyo ayo mpamvu yavuze ati kuri iyi nshuro murajya murasorera ayo mafaranga ayo yaje nimba wana yibye uyasorere nimba wana yahawe uyasorere kubera ko urimo kwiba abaturage
urimo kwiba abaturage kandi ntago azabyemera abaturage umunsi bikenera. Alo, yego, zamurijwe. Aramutse. Aramutse neza. Yego, no gushima no kurenga kuri uyu munsi. Yego, ariko njyewe ndanenga WASAC rwose. Yakugize ite? WASAC imaze ibyumweru bibiri n'amazi kandi nari ikigali n'ukuri. Ahagana he? Aya hano za Karoruma hose nta mazi ahari no hakurya. Nyonyine amazi yabuze icyo gihe umurenge, hari amazi aturuka mu misozi umurenge yagombye gukora imihanda abaturage bakajya kuvomayo kuko aho jabana n'ubundi amazi akunze kubura, ariko hepfo ahantu hari amazi ahantu bita za Gikingo bagombye gukora umuhanda ahubwo igihe amazi yabuze abaturage bakajya kuvomayo bajyanye n'imodokari zabo. Sawa, urakoze. Sawa, sawa. Nga hari ibyo tutagomba kubleminga na leta ahubwo abantu bajye bashaka ibisubizo bitiye na Hello. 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 Oui, maramute. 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 Yego, yego. Oui. D'accord. Je viens d'aller m'y engouer dans la conversation. Vite, non? Hello. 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 Yego. Ngenze gukora kimuvano ugafata undi bitiye nabe. Yego, aramutse neza. Ariko zamura ijwi ryawe hejuru. Zamura ijwi ryawe hejuru. Nikiradukunda Claude. Ibitekerezo muriho cy'aya matorero bwa hano mu cyaro ho biraturenze, usanga batujya amafaranga yacu. Kuki muyabahaze? Nyine batubeshesheje ijambo ry'Imana. Nyine ubwo nyine barababonye nyine, kuki muyabaha muyabahera iki? Ahubwo umusaza ikintu yakoze nicyo Imana imuha umugisha, ahubwo nagira ivu babikurikirane kuko baraturenze. Yego, arebererera igihugu kuko igihugu niwe kijejwe. Niwe ureberera igihugu. Imana imuha umugisha rwose, murakoze. Icyo kiganiro cyanyu ni cyiza rwose, murakoze. Sawa, sawa. Hello. Gabanya televiziyo yawe. Halo. Yego, gabanya televiziyo yawe. Halo, ndakumva. Gabanya televiziyo yawe cyangwa uyihunge nibwo uraza kumva neza. Amutse. Amutse. Ndagira ngo mvuge ku bintu by'amadini n'amatorero. Bya bintu harimo ubusambo bukaze cyane. Kuki mwamenye ko harimo ubusambo mukajya mwishora mu byo bisambo se bikabiye? Hariya umuntu arafata inzu y'ibyondo, arafata inzu abonye yose agashuka abantu ngo ntibaze basenge berekwe. Iyo birangije cya mbere ni ukubasuka amaturo nawe yabo bakirira, nta kintu ashobora kukugezaho, nta n'ikintu agufasha. Aya masaha akaba ari kurya amagi, ari kwirira amagi meza. Umwana ugasanga arimo kujya kwiga mu hanze yemereye neza, uwawe ntabasha no kwiga, ntabasha no kugurira umwenda. Abanyarwanda hano mutangiye gusobanukirwa ko Perezida wa Repubulika yahagarikiye amadini y'inzaduka. Izo bafunze ahubwo ni nkeya, hari izindi nyinshi zikicara mu biturage zirimo nyinshi cyane. Muzitungira agatoki nazo ngizo, ibyo bisanzwe. Hari ahantu hose wajya, haba mu ntara, haba mu mujyi wa Kigali, mu tuzu two mu ntoki, hano za gahanga burahari bwinshi cyane. Naraza gusenga ariko ikurikokereza ujye uhamagara inzego z'umutekano, dore nguyu ari kwigira nabi. Murakoze cyane, mukomeze aho ngaho. Sawa, sawa. Ejo ngo hari Jizuka Asonsiyo. Ama paruwasi menshi arafunze muri Katolika, ariko bambwiraga ko ahantu hafunguye ejo hari huzuye hasi no hejuru. Bumva hari n'ibyo bavuze bati ahafunzwe hatumwe, ahatarafunzwe naho habona abandi bayobozi. Nabona abandi, nabonaga abantu bajya kwa Gitwaza ari benshi benshi. Bitiye na Halo. Ntabwo nakumva gutyo, ndafata undi. Oya, zamurijwe cyane. Oya, ongera uzamure. Fata telefone yawe neza gutyo ushyire ku gutwi, waramutse. Mumurire ku murongo nimikira badutumye. Yego, turakumva. Nyine bavuga ibyo by'inshengero. Nyine twakodete.
Ndiye burasirazuba. Hari abantu bavuye mu madini yabo baba bari abakatoliki bakimuka bakajya mu bashambaye bakimuka bagashinga aya matorero. Ure bayashinze mu nzu berwa bavuza amagwingoma ku manywa saa cyenda z'ijoro twarashobewe. Mwarashobewe si mwe kumva igihugu cyabaye murongo mwabitangiye mwahamagaye igitifu w'umurenge mukavuga ati abantu baradusa. Bari abantu bavuze n'ubuyobozi ko baba babyumva si ubuyobozi bw'ibanze twabuhari. Bivuze ko babavumwa mu cyaro. Batanzwe rero nongera kuvuza ingoma nayivuze ubwo baramupirikana byanga bikunda. Ikintu cya kabiri rero tuvuge ku cy'amazi. Abaturage abasaba barafashe amazi bagakura amazi agashyira amago ariko hari abitwa ngo bashinzwe amazi bakagenda bakayabana hari ahantu hari umugezi basanga undi uvomesha aracuruza amazi ibi tukayigura nka magana abiri na mirongo itanu akagushakira abakiriya aho udashoboye kujya kuvoma ukajya kubona ubufasha niho niwe uyacuruza. None ya mago yajyaga aho abantu amazi bayafite wakanyumbyiza akagenda akayabafungira baraza kubireba urakoze bagashoka ku gishanga kandi hari amazi barabirebaho urakoze cyane mutuvugane ni muri Rukira umurenge wa Rukira buriya tunava kwiyingingo tunatumikira wenda badutumye ntabwo turi kwatse akanyarira hari ikibazo n'abantu bagombye kureba abayobozi b'imirenge abayobozi b'utugari abayobozi b'imidugudu kari jabana hari ahantu hari amazi pe jabana hano za gikingo va kuri mu murongo wa telefone kugira ngo twakire abandi hari amazi menshi abantu bamanuka ku musozi baje kuvoma ariko inzira abanyuramo bagiye kuvoma ntayo kandi amazi buri gihe buri cyarabura bigeze jabana hano za ku muhanda wa kaburimbo hano hari robine ubona amajerekani ateretse ariko nta mazi ahari kandi munsi hari amazi menshi. Kuki akagari umurenge umudugudu batakora umuhanda n'abafite imodokari mu gihe amazi yabuze bakagenda bakaziparika bakavoma kuko n'amazi aturuka mu misozi arahari none bakayubakira neza jabana hano karuruma barayubakiye naho handi bakayubakira bakavuga ati abaturage babura amazi mu buryo budasobanutse reka twuba cyangwa mu gihe cy'iki abantu bamanukiye bagiye kuvoma amazi. Reka dutumike hanyuma tugaruke mu kanya murongo wa telefone urafunguye baragumya n'undi batanga ibitekerezo no gushima no kunenga hama n'abayobozi nabo bibaye byiza bakurikira kugira ngo bazajye babasha kumenya aho bitagenda neza bagasohore. Dutumike hanyuma twe turagaruka mu kanya. Ntugatume matera yawe kubuza gusinzira neza. Uko uruhuka, bijya no ku munsi wawe ugenda. Matera za Rwanda Foam zikoranye ubuhanga n'ubushishozi bigufasha kuruhuka buri uko ugiye kuryama. Ryoherwa n'igabanyirizwa rya 5% kuri matera inzozi, executive na super executive amezi atatu yose. Si ibyo gusa, kuko no muri expo 2024 tugufitiye igabanyirizwa ry'10% kuri matera zose za Rwanda Foam. Ikindi, abacuruzi bifuza guhagarara Rwanda Foam bishyurirwa ubukode bw'inzu bakoreramo amezi abiri yose. Ramba na Rwanda Foam. Sunshine Rwanda Ceramics Limited ni rwo ruganda rwonyine rugifite umwihariko wo kubakorera amatafari meza y'umwimerere kandi akomeye hano mu Rwanda. Aya matafari asa neza ku buryo kuyubakisha byonyine biremera inyubako ubwiza butagibwaho impaka. Ubu noneho babazaniye amatafari ari mu ngero zitandukanye zirimo block bricks, solid standard bricks 6 n'ibice bitatu, half bricks ndetse n'izindi. Sunshine Rwanda Ceramics Limited kandi iracyabafitiye igabanyirizwa rya 50% no kuri izi produits nshya kongeraho serivisi nziza utasanga ahandi. Bagane bari mu karere ka Gasabi Kabuga hitwa Nyagacyamo Rugende mu birometero 2 uvuye kuri kaburembo aho ukaba ushobora no kuhagera ukoresheje Google Map. Ukeneye ibindi bisobanuro hamagara kuri 0773 769 84 cyangwa 0799 936 88 64 hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited twubaka ibikomeye nk'urutare. International Technical School ITS Kigali ni ishuri ry'icyitegererezo riherereye I Gasogi mu karere ka Gasabo nko muri metero 800 uvuye ku isoko ryo ku Murindi. Ryatangiye kwakira abanyeshuri bifuza kuzaryiga mu mwaka w'amashuri 2024-2025 mu mashami akurikira: Tourism, Networking and Internet Technologies, Food and Beverage Operations, Computer Systems and Architecture. Iri shuri rifite abarimu b'inzobere n'ibikoresho bihagije kugira ngo ritange
cyangwa uburezi bufite ireme. ITS ishakira abanyeshuri stage mu bigo bikomeye ndetse n'amahoteli akomeye yo mu Rwanda. Bateza n'imbere impano z'abanyeshuri cyane cyane muri sporo n'izindi nyinshi. ITS itanga buruse ku banyeshuri bagize amanota meza muri za kaminuza zo mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Ku bindi bisobanuro, hamagara telefone ziri kuri ekara yawe. Ese waruzi ko gukebwa abandi bita gusiramurwa bigabanya ibyago byo kwandura virusi itera sida ku kigero cya 60%? Byongera kandi amahirwe yo kutandura indwara zifata imiyoboro y'inkari, izandurira mu mibonano mpuzabitsina n'izindi zirimo kanseri y'inkondo y'umura w'abagore. Nubwo gukebwa bigabanya kwandura virusi itera sida ariko ntibiyirinda 100%. Uwasiramuwe agomba gukomeza ubundi buryo busanzwe bwo kwirinda virusi itera sida, aribwo kwifata no kutishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye. Igitsina gabo rero, nyamuneka nimwitabire gahunda, cyane ko serivisi yo gusiramura iboneka mu bitaro no ku bigo nderabuzima byose byo mu Rwanda kandi na mituweli irabyishyura. Ku bindi bisobanuro, mwahamagara ku murongo wa telefone utishyurwa 114. Ubu butumwa ni ubwa Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, ishami rishinzwe kurwanya sida. Muri iyi mpeshyi sana inzu yawe ukoresheje ibikoresho byiza kandi ku biciro bitagira uko bisa, uvanye muri Lagroix Trading Limited. Waba uri kubaka bushya cyangwa se gusana, humura turahari ku bwawe. Kuva kuri gypsum zihindura inyubako yawe nk'ijuru rito, amabodi y'ubwoko bwose, amakaro mu ngaro n'amabara y'amahitamo yawe meza byahebuje, ibifuni kushyira ku nzugi zawe maze zikaba nshya, kandi byose ku biciro byiza cyane, turabiguha muri Lagroix Trading Limited. Kukugezaho ibintu byawe nako kanya ku gihe kandi buri gihe uko byifuje. Muri iyi mpeshyi hari promotion kuko ibiciro by'ibintu byose twabimanuye ku rwego bitigeze bigeraho na rimwe. Ngwino nawe uje mu bari wabasobanukiye yuko muri Lagroix Trading Limited ariho gusawava n'ibikoresho byiza by'ubwubatsi. Dusura uyu munsi uhabwa ibikenerwa byose mu kubaka inzu yawe mu mpeshyi, ubwiza bw'ibikoresho byiza gutya, igiciro kiri hasi gutya, ndetse na service nziza. Ibi ni byo gusaba gutegereje muri Lagroix Trading Limited. Turi kumwe rero na Lagroix nk'uko n'ubundi mwari mumaze kubyumva. Batugezaho rero ibikoresho byinshi kandi byiza bijyanye no kuba umuntu yakenera kora finisaje y'inzu ye. Kikora n'iki, unyura mu gakiriro ka Gisozi cyangwa se ukagiremera kwa Rwahama. Lagroix iragaragara, bafite amakaro, bakagira amatoilette meza, bakagira amaravabo meza, hanyuma bakagira na MDF nziza cyane izo mushobora kwifashisha mwubaka ibikoni. Hanyuma rero bakagira na gypsum board zingizi mukoresha mutandukanya inkuta n'izindi cyangwa se mutandukanya icyumba n'ikindi. Ikiza nuko izi gypsum board zitagusaba ibintu byinshi kandi kuzikoresha byoroshye kandi ntago zifatwa n'inkongi y'umuriro. Mbibutse ko harimo igabanyizwa ku biciro rya 20% muri iki gihe cy'impeshyi, aho wagurira hose yaba ari Remera cyangwa se ku Gisozi, kandi bakakwigisha uburyo ibyo uguze ubasha kuba wabikoresha, hanyuma kandi bakanagutwaza mu gihe wowe uziti mu ntwaze mu ngereze imuhira. Bahamagara kuri 0788 4980 0 7 1 6 2 9 hanyuma bagufashe ko ibintu byagenda neza cyane. Aho ngaho ni muri Lagroix. Nzakujyana. Nzanjyana cyangwa uzajya kumfatira? Nzakujyana. Wambwiye kwishakira amabara yawe. Nzakujyana. Kandi waramwimbona niwe wishakira amabara yawe. Nyine nzakujyanayo umufuka azaba ari uwawe. Ibyo mpitamo ni njye uzabyihitira. Nta kibazo. Iryo dara. Urabona ko hari na tuwarete nziza zijya mukoresha abayisilamu. Ubundi kintu nkeneye tuwarete. Si n'abayisilamu gusa. Hoya, ni buri wese. Nta muntu uzira waduhaye guhamya se afatanya agacupa. Ubwo tutangiye kwigira umuyisilamu. Uzi umuswayire, uzi umuswayire. Urumva, urugi rwiza, tuwarete nziza, ikaro ryiza na MDF nziza. Muri Lagroix ga ntabwo urugi rusaza buriya, urabona turiya tuntu turi hariya barakwereka urugi ushobora kurwambika kare akantu waza uvuye ngo mu mugi wari watembereye, umugore akavuga ati se washyizemo izindi nzugi. Lagroix rero barabikora nta kuvanga urugi rurashaje. Ntabwo rusaza gute rero barugukoresha. Ntabwo rusaza turiya tuntu twose n'uko iyo umuntu ari wo wakoze urwo rugi iyo rushaje azi uburyo rusanura neza akarufata neza. Ngaye nguko. Twe turimo turaganira rero kuri bijyanye n'uburyo umukuru w'igihugu
yanenze ndetse akavuga ko abo banyamadini atujuje ibisabwa akora nabi adakenewe n'akajagari kose atazakabareberera nejo nejo bundi hari aka video wanyeretse k'abantu bari munsi mariza kanyarira amazi ariko amanukaho ariko abantu bafata na risque ngira ngo ku buhanga bw'ibyuma babanza baka niyo yagashyira nk'akavugiramo nta kibazo ku rundi ruhande ariko iyo dukira mu bwenge nibyo umukuru w'igihugu avuze ati umuntu nakubwira ngo naraye ndose naraye neretswe ndangize gute banze umusabe fact ku rundi ruhande twakoze n'ikiganiro way 2 weeks before uburyo umuntu ashobora kwashyira ubuzima bwe mu kaga abone ayo mazi ari kumanuka na amazi ni soko n'abari abamama barimo bari gusenga ariko buriya bari kuvuga amagambo menshi ati mana kubona tubabaye abonye ariko no kwibaza ikibazo yagiriramo ahangaha amazi yakwica nyine iki umwanya umaramo muri aya mazi yose uramusoze uri dutse sasa yumva ikibazo wagiramo hano wakibaza nde ehe wakibaza nde igikoko cyagufatira amahanga wakibaza nde bo mugende nk'abanyabwenge nibiri bivuga ku iminsi ari mibi iminsi ni mibi koko ariko nitugende nk'abanyabwenge nonese urajya muri aya mazi ari amazi ari mwimana wibaza ko uri mu rusengero rwawe ukabwira imana itakumva aha ariho ikumva kurusha ahandi nyega abantu bari kubakamaza akomeye muri kigana abonye bakiri benshi ariko bakamaza akomeye wakubatse icyumba ujya kubwirira mwimana oya ariko hari n'ahandi rusengero hari makanisa nk'uko n'undi babivuze urumva hari izo nsengero kwiheza cyangwa se gufata umwanya uhagije ukabwira imana ibibazo byawe cyangwa se ugasenga ntabwo ari ikibazo ahubwo ahantu wowe ushyira ubuzima bwawe mu gihe uri gusenga hano umuntu yagukurikira aragaragaramo ubujiji hano umuntu yagukurikira akunize bigenda gute aragaragaramo ubujiji aha igikoko kikuriye wabaza nde ariyo se eh ari utwajya gukora inkuru nyina tumuntu yaguye imana yo gusenga kandi mwana zikoze nubundi byereshatu aha ibuye riridutse haruguru nimba hari umuntu uri kugenda hejuru aho ngaho yigendagendera uzaze ngutembereze rimwe uzasabura ubushya wenda kuko nabonye hano ugira akazi kenshi gutembereza zaje abantu ahantu bita munsi y'urusengero rwa ADEPR uburyo abantu bazamuka umusozi nanahuye n'umugore nijoro yayobye mvuye Jabana ari kuyoboza ari kuvuga ati ndangira ahantu basengera ku musozi hejuru nuvuga ngo ahantu ushobora kuhakamba kamba uhetse umwana akitura hatsi umuntu uza mu gisimu gihari kwisha manene bo rero bumva ko gukambakamba ku rugo rutare ukuri kubabara uruzamuka n'ibibazo byari kugenda birangira bazi ko kwicara mu ishyamba ni imyumvire agiye ihindurwa ariko n'abigisha mana imyumvire agiye ihindurwa n'abigisha mana none bagahindura imyumvire y'abantu ko basengaga ntabari ko basenga kumva ko kujya muri aya mazi uri buze gusubizwa kumva ko kujya mu ishyamba urajya kubana Nebukadinezari umwami wa Babuloni ukumva ko nujya mu ishyamba ukajya ukubita hasi ukubita satani hasi uri gukubita satani n'aba hasi satani afite ubushobozi nk'ubw'imana kuko niyo mpamvu nkubwira ngo burya iyo ugiye muri banki ugiye gusaba amafaranga utabipanze neza imana iraza ikabwira satani aza akabwira imana ati dore wa muntu wawe waramuhaye ntajya anyurwa none agiye gufata amafaranga kuko ntajya anyurwa bya bintu ubwo bifata ukabishyira mu bindi bikabiyanga bikagenda nkubara rero ngo imyumvire mu gusenga hari uwari uhagaze rero tubwira ati umuntu w'umugabo aragenda akajya imbere y'igishushanyo agapfukama ni imyizerere ye ni imyumvire ye ariko nimba idafite ibibangamiye idashyira n'ubuzima bwe mu kaga idashyira n'ubuzima bwe mu kaga umuntu aragiye ejo bundi umukuru w'igihugu abigarutseho utanze igihumbi wakira igihumbi batagatinga bitanu byawe kandi bagukuramo aragenda nejo nejo bundi nubangura none umuntu abanze nanone ashungure arebe arashungura gute se none abo bigisha imana bashyashya bamaze kubaruga mu mutwe nibyo perezida wa repubulika yavuze bamaze kuroga abantu mu mutwe akumva ko naza kwigusenga ari kwitigisa aribwo imana iri muri urwo rusengero ejo hari umuntu wambwiye ati hari zimwe amwe mu madini ariho ubu ngubu yinjiza miliyari se gusa noneho impano bahabwa uzi ko amashyaka atemerewe gufata impano ariko amadini arazifata umuntu araza akazana kontineri yuzuye ibintu akavuga ati ibyo nibyo bakirisitu ntabwo bisora vuba rero ngo aho ngaho niho bibira n'ubundi abaturage wumvise umuturage uhamagaye avuga ati twebwe bamaze nk'amafaranga kuki muyabahera iki niya myumvire twamaze gushyirwamo kandi abagore ni mu nyirwa manumu umugore araza akavuga ati rwose hari ari umugabo afite amavuta yahiye amavuta ari buze gutuma ukora televiziyo y'umuzungu yigurisha ngo tujye gutanga icyacumi ayo ni amavuta ari buze gufata imodoka ari umugabo ngo mugiye kuyigurisha ngo utange icyacumi ngo musige byose bivuga ngo hari imyumvire ikwiye guhinduka mukuru w'igihugu abigarutseho kuko uwo muntu uguhanurira we yarihanuriye afite iki ariho gute uzi ko hari abantu bapanga nabikubwiye abantu bakajya mu nsengero hari diru barimo bakagenda akavuga ati rwose iyi sambu ntuzayifate ngo ku isambu yaganira na wa wundi nyirayo
ndavuga ati isambi irimo imivumo ntuzayifata Imana igiye kuzaguhindi ubwo bagana na wundi bagiye kuyambura ubwo nimba Imana yavuze surajya gufata isambi wifatira iki isambi se imivumo byageze gute uvuga ngo hari imyumvire abantu bagombye kumva nabo bakumva ko bamugani basigaye nyuma n'amateka uvuga ngo nimba ugiye gusenga ubone idini rya mbere n'umutima niko watubwira umutima wa nimba ari muzima wajya ugasenga ukabwira Imana ati Imana rero ndi kubona inzu yanjye itari kuzura umfashe yuzure Mana yoni kubona ibyo kurya ntabyo mfite mu nzu ariko umfashe imbone ibyo kurya ari umwe twaganiraga n'umusenzi arasenga ni ne mwijoro ryeje twaganaga kuri telefone ariko umbwira ati buriya rero Imana ibaho ati nagize inzara atuye ku gisozi hirya twari duhamagaranye kuri telefone kuko yambonye ahantu arambwira ati reka nkuvugishe ntabwo urasinzira nkuvugishe ntabwo ndasinzira mvugishe nta kibazo ati buriya rero Imana ibaho ati baho mu kwizera kwawe ku giti cyawe Yeah. Ati nzara yarandiye impunzi wanjye mfata imifuka yarangiye mu muceri mfata imifuka yarangiye mu akawunga mfata akajerekani karangiye mu buto nereka Imana ko nta makara mfite kandi mfite umwana agomba kurya ati naragiye ndajya gusenga mu cyumba cyanjye agahinda karamfata ndarira ati Imana yagiye ihangayikisha mwene mama w'umukire ngiye kubona mbona bya bine nasabye byose arabinzaniye afashe imodoka arapakiye arabinzanira urumva rero Imana wowe uvuga ngo umuhanuzi ngo arazagwa nawe urayifite ufite nta mupaka uri kujya gusaba ku Mana ari ratifajyayo ariyo natanajyayo kuko ni Imana ni data wa twese kuza rero kumwanga ngo ngiye gupfuka imbere yawe ngo umbwire ngo ubuhanuzi ngo umbwire ibiki n'ibiki ngo umuhanuzi abantu ntibabyibagirwe dusenge Imana kuko nimba Imana tuzi kwibaho ni data wa twese irahari none se ubuse nagutuma kuri Huseni ngo ugende umbwire gutya kandi wigerera kandi ari data buja twese ari buduhima ni Imana yo nuko imeze ntabwo ambwira ngo ngiye kugusabira uransabira iki se ahubwo nakisabiye ni ngiye buze ibyo nkeneye Imana yanjye nibyo izi ibyo nkeneye ubara ngo iyo myumvira abantu benshi bagiye baza bakatwica mu mutwe ushobora no kuba mu nzi wawe ugasenga kandi bigagenda ushobora no kuba wa muri saru ugasenga nuse gusenga ni iki nukubwira Imana ibyo ukeneye byifuzo byawe ikabisubiza kandi Imana burya ntabwo isubiza kubera ko twagize urutoto ngo rwose umpe televiziyo rwose umpe amafaranga Imana yarebe ikavuga ati nimuha amafaranga umuntu ajya kwishora mu burayi ikayakwima Imana yarebe ikavuga ati nimuha imodokari araza gutwaramo ibisukusu ikayikwima Imana yarebe ikavuga ati umuntu nimuha abana azigira igitangaza ikabakwima uvuga ngo Imana iduhikurikije ibyo dufite uko tuzabikoresha ibyo yaduhaye uko tuzabikoresha Imana ishobora kuvuga ati uyu muntu nimuha amafaranga menshi azigira igitangaza ikayakwima uyu muntu nimuha imodokari azigira igitangaza ni ukuvuga ngo Imana burya igereranywa n'umwana iyo agiye gukora mu muziko ukamukubita intoki yumva ko umubangamiye ariko numureka agakora muziko se ntari buze gushya arashya nuko Imana yari tubona Imana yavuga ati uyu muntu nimuha amafaranga nta uzamukira uyu muntu nimuha amafaranga azarya ibiryo byinshi bimwice ibyo atari yari umwana ibyo atagize gute bizamwica akavuga ati umuntu ndacyamukeneye reka be mushongesheje kuko ndacyamukeneye hari abantu batazi ko Imana itanga uko ishaka burya Imana iduha ikurikije ibizatugirira umumaro ntabwo Imana iduha kuko ngo ngiye gusenga ngo irampe imodoka ari ngire guteze kandi zanyica ntabwo nzasenga ngo Imana ngimpe moto ngire guteze kandi Imana arabonye kizanyica ntabwo nzasenga ngo Imana imbibiryo igire guteze ko izabona ko ntanwo ya mata ya yandi yabana ntangire kwiyahuza ahubwo ntangire imbyimbi mfubagana nimugoroba narimo ngana n'umuntu amubwira ati rero buri Imana ni igitangaza buri yuzuko Imana ikwima ibiryo kugira ngo urame ikwima ibiryo kugira none se nimba nkeneye kurya buri kanya nkabibona hanyuma nzongera gutekereza ariko nimba nsonje irabanza inyereka ko gusonza bibaho nanjye maze ntekereza cyakida kigende gihubagane hano bashobora kunyirukana kubera impamvu y'Imana hano kuri BTN ariko njye umutsuka zamuka banyirukanye bageze gute hoya hari impamvu iyo mpamvu rero sinyize nawe ntuyize ariko Imana irayize urumva ibintu byose bitubaho burya uvuka wa muhazi rero arimbye muri Tanzania yuza y'umwana avutse azana n'isahani umwana yavutse azana n'isahani nuvuga ngo twebwe bakuru ubundi hari umuntu pasteur yigeze kutwigisha ngo twebwe bakuru buriya twabaye inspired ariko abana dufite niba batuma tubona imigisha abana babyaye ukavuga ati ese uyu nguyu uko we ibyo byarangiye uyu mwana arazirike buriya abana batuma Imana iduha imigisha uyu nguyu byararangiye yishe abantu yagize gute ariko uyu mwana ntabwo arica abantu akaba ari guhera mu mugisha Imana rero ni ibintu
iratuzi abakristo bajya bavanga iratuzi iradusobanukiwe iratuzi byo twaraye mirabizi ariko wenduzi byo narayimo ariko yirabizi taho muturage hayo cyo bikikuri ingi tugenewe bitiye nalo waramutse yego urinde urinde uherereye he nyege Emmanuel ubundi batandukanye ibintu uh-huh. abakurambere bacu abatambyi bajyaga bajya kubatambira ibitambo yego ariko Yesu arambwe ku musaraba uh-huh. umwenda ukingirije ahera uratamuruka utamukamo kabiri buri wese yemerewe kwigereranya yego murakoze urakoze nawe numva Yesu adukubitiranya rwose akubita kubisabangura eh kubisabangura abaye nka wa musaza uje duhamagara sukiriza abaye sukiriza bitiye nalo ngo shakarizo unavuge cyane aramutse aramutse yo bikwanga nzi ikibazo ufite cy'amarezo ntabwo tukumva neza mutumengire n'ufite n'ikibazo atwambwe babanengere ndi Nabwumvikana telefone ashobora kuba ari gatoroshi. Bitiye nalo? Namutse neza. Batere mugushima no kunenga. Yego. Yewe rero mumbabarire si mvuge izina ryanjye kuko nta kintu kinini ngamije kuvuga. Ariko ijwi ryawe se barihinduye. Ijwi ryo ryongera. Ijwi ryongera ntabwo narihinduye. Uranenga nde? Ndanenga ubuyobozi bwa Jari. Jari sector. Transport. Iyo kwa dodo hano hepfo dodo akora hano munsi y'iwacu bwa televiziyo bakugize bati baraduhagaritse batwemerera ibisabwa n'amategeko byose barabiturangiriza kuva mu kwezi kwa kabiri n'ubu ngubu amaso yaheze mu kirere dutegereje amafaranga tuzi twabwiwe mbega duhora tureba hejuru tubona ko ibintu bigiye kumanuka ariko twarahebye none se ko ibyo bintu bikomeye wa musaza we mwazikoze mukazana kuri BTN abahungu bacu bakabakorera ubuvugizi murakoze cyane muzaze mwikoranye muri abantu runaka mufite ikibazo gihuje kuko Perezida wa Repubulika aravuze ngo nubibona ntagira icyo abikoraho buryo umuntu nawe ari umugome yagombye guhanwa nk'umugome nubibona none nge ndabyumvise numvise ko ari abagabo bambuwe bakuri muri Jari none se ubwo ngiye sinjora kubibazwa Nibwe muzikore muzi hano kuri BTN hano harabasore bacu bakora inkuru mabwira ati dufite ikibazo biro yo kwa dodo turaturanye hanga umusore amanuka ajye yabwira ati kuki mutishyura abaturage amafaranga yabo twe tugera tugasuzugurwa tugafatwa n'abantu batazwi ufite ati muzajye kurega uko mudafite aho muregera n'ukuri kw'Imana noneho muzaze hano kuwa mbere mu gitondo yego turebe noneho BTN itaza kwakorera ubuvugizi murakoze cyane Imana ibahe umugisha sawa Urya ngo ni wumva n'ikintu. Ntugire icyo ugikora. Uzakibaza. Ngaye ngo koreka ducumbikire kuri iyi ngiyi y'imyemerere ndetse n'umurongo mukuru w'igihugu yabihaye ndahamya ntiganya ko ibi ngibi byanze bikunze bigiye guhabwa umurongo kandi neza cyane. Hanyuma dutumike tugaruke mu kanya. Still turi kumwe n'umukuru w'igihugu ariko tugiye kwimuka tunyure irusizi. Mu bahinzi bahinze nakubwiye uburyo natwaye ingorofani imbavu zikaba ziri kunye. Wowe wabikoze amasaha angahe? Amasaha nasunitse ingorofani nyine imba atari esheshatu. None umuntu yirengeje itaka imisundwe igiye kuzamumara amaguru. Undi muntu yagiye twajyanye mu Bugarama. Nta mugore wabonye wambaye akantu kameze nka kora kugira ngo imisundwe itaza kumujyamo. Ya murya hariya nta mikino. Ari mu gishanga. None umuntu ahinze umuceri. Reba ntuza ukorerwa umuceri. Kuwutunganya kuwusarura kugira gute kuwugeza ku hanze none umuturage akabaho yarahinze yaravunitse akabura isoko n'abaturage bashonje reka dutumikira abadutumye tugakamukanya na Akimana nawe arabari hafi araza kuza kutuha kuducira ku mayange ikuntu byagenze Senyorita
mu guhitamo amakaro uzubakisha buryo ubugomba gushishoza haba mu kugura ndetse no kwakira yo waguze kuko hari aho bagabanya ibiciro ariko mu byukuri baguhaye ibituzuye nk'ubu rero uhisemo neza kuko amakaro ya Tri-Food ari yakomera adapfa kumeneka ntakoboka nko mu gihe wimura ibikoresho mu nzu ntacuya kuko adakangwa n'izuba cyangwa imvura nyinshi ikindi akurinda imiditey kuko adacengerwa n'amazi ongeraho ku Martin Hardware Tri-Food Rwanda ari inyangamugayo waba uhari cyangwa udahari bakugezaho ibyo waguze byuzuye kandi byujuje ibipimo nk'uko byagenwe n'uruganda apana kunusura nk'abashakira ubwinshi mu mazi gana amashami yose ya Martin Hardware Tri-Food Rwanda baguhe serivisi ikunogeye amakaro yabo yasanga mu makarito y'umuhondo agaragaza ibipimo byayo nyakuri kandi ugahabwa IBM yuzuye telefone ni 0780898 1815 cyangwa 0780848 4601 20. Tri-Food, better tiles, better life. Mubare wacu ni 9 igisobanuro cy'umwataka ifoto yacu igusigira urwibutso mu birori byawe yabukwe anniversaire bridal shower inama n'ibindi nguhitiyemo 9 Image Studios ngo bagufashe gukesha ibirori byawe bizahore bihanze muri 9 Image Studios bakwandikira ku mipira mu buryo bwose ibigombe amakaramu gukora ibitabo kwandika ku ngofero umwihariko ukaba ifoto bagufotorera muri studio ugahita uyitwara ngwino wihugure gukora live streaming fotografi, gutunganya filme ndetse na social media management wadusanga muri santre y'abatsinda ku cyapa cya taxi ahazwi nko ku isete ya Giheka hamagara tukurangire kuri 0 7 2 8 8 9 91 9 Image Studios your image will stamp your heart Go Manufacturers Limited. Gwa Ruganda zusanzu ruba tunganyiriza bombo z'inkorora ndetse na bombo mwakunze muri benshi za ndo munyarwanda rurakataje. Mukuba tunganyiriza inzoga ziza mukunda kubera uburyohe nageranwa umuntu wese wamenye ibanga rya Go Manufacturers Limited. Yaciye ukubiri n'icyitwa Hangover. So mucurure kuri Gorilla Gin. Leon Vodka, Gorilla Waraji Coconut, ifite umuhumuro mwiza, utera kanyamuneza, ukagubwa neza. Ubu noneho twabazaniye ibinyobwa bishya, birimo Lion Heart Whiskey, ndetse na Lion Heart White Rum. Ubifuza ibindi bisobanuro cyangwa se kurangura, mwadusanga igahanga mu cyanya cy'inganda, cyangwa mukaduhamagara kuri izo nimero ziri kuri screen. Yego, ibyishimo byawe, ishema ryacu. Imyigire y'umwana ishimangirwa nuko yitaweho mu kugira ubumenyi buhanitse ntibikiri inzozi rero wibaza uko wabona amakaye y'umwimerere umwana yigiramo agatandukana no gutsindwa kuko Library Caritas ubigukorera amakaye meza yayandi atameneye umwana amaso cyangwa yayandi wandikamo ikaramu igaciragura igifuniko cy'aya makaye kirakomeye ntisaba kongera gufunika namba aya makaye aboneka muri page zose 2 2 9 6 48 imirongo n'aya madirishya ndetse na yayandi yo gushushanyamo nitwe twenyine tukuzanira ibikoresho byifashishwa muri ya mashuri international kuko ibyacu biva mu Butaliyani muri Milan dukorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Librairie Caritas ruguru yahazi nko ku nkuru nziza abari muri Rubavu kandi mudusanga acururizwa ibitabo muri Centre Culturel ahazwi nka Vision Jeunesse duhamagare kuri 0 7 8 8 3 7 8 7 Sistaba and Restaurant twabateguriye imurika bikorwa ry'iminsi ibiri rizatangira tariki 31 Kanama 2024 risozwe tariki ya mbere Nzeri 2024 Banyagatsibo by'umwihariko mwebwe mutuye muri uyu murenge wa Kiramuruzi impamvu utagomba gucikanwa n'iri murika bikorwa rije ku nshuro yaryo ya mbere ahari murika bikorwa rije rigenewe abanyabukorikori abahinzi n'aborozi n'abakora ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye iri murika bikorwa rizajya ritangira ku isaha moya za mu gitondo risozwa ku isaha 3 z'umugoroba aho tuzaba tunari kumwe n'abahanzi batandukanye n'abanyarwenya bazafasha gususurutsa abaryitabiriye abakunzi b'inyama y'akabenzi mwatubayishiye ibanga ku nkunga ya BTM TV
ubumenyi ikinje bupfura ni bimwe mu bizafasha umwana wawe kugera kuri muri buno buzima ariko ugomba kumuhitamo amahitamo akwiye yahagomba kubikura aho nahandi ni muri Trinity Nursery and Primary School irindi shuri ry'ababigize umwuga mu kwigisha no gutsindisha imyaka yose umwana bikamubera kabando bafite abari mu binzobere bafasha abana kumenya indimi zose kandi neza batozwa gukunda imana umurimo ndetse n'igihugu no kugira discipline kandi bakabenyoza cyane kwandika byaratangiye imyaka yose ihuta imyanya itarashira bandika iminsi yose kuva kwa mbere kugeza kwa gatano kuva saa mbiri z'igitondo kugeza saa kumi n'imwe z'umugoroba Trinity Nursery Primary School urabasanga ku Gisozi mu mudugudu wa Ntora akagari ka Ruhango iruhande rwa Dove Hotel Hari umuntu wanditse mesaje hano kanyisoma ukwiri uratifa ndakwemera ariko ndagushaka mutima wanjye nanyuzwe cyane nimero ifite amakenda menshi irwa n'icyenda umunani iyo mesaje ntuyisibe kuko ndabizi mu kanya ninde bakuruhande ndasanga uyikuye nikura mwiki ngo ashaka ko wicara mu mutima we afite icyicaro gihagije se hari ibintu bicaye bakuringana sinzi ubu ntabwo ino niba ari kwireba kuningana nkarebe ko umutima ushaka kwicara umutima wawe simbizi ishema wanjye cyaganyirije mesaje ntabwo yumvise ni ngiye wicara mu mutima we cyangwa ntacara mu mutima wanjye aha bwo ari kugushima wenda ubu ngubwo reka dukomeze n'ubundi arakoze cyane turi kumwe kandi na Lisede Ruhango ubwo nabashaka kujyana abana mu mashuri yego ngira ngo mwabonye ko ubu ngubu twahagurikiye icyitwa amashuri nayo rero niba ufite ishuri uzi yuko mu kwezi gutaha tugomba kuba dutangiye ishuri dutume natwe tugutumikire muri Lisede Ruhango rero kuri ubu ngubu biga tronkome barimo abakomugwa n'icyiciro cya kabiri rusange icyiciro rusange cya kabiri ni advanced level cyangwa se CSPA ubu barimo kwiga computer system architecture tourism canal art and food beverage operations buildings and constructions automobile technology accounting multimedia production fashion design and hairdressing ibingibi mukunda kubyita ngo ni TVET ariko nibyo birimo biragera gute birimo birabona amafaranga kuri ubu ngubu ku isoko ufite n'umwana burya akabyiga akabirangiza ntabwo ngira kugutesha umutwe w'amafaranga yishyura oya ajya kujya kurangiza sixieme akorera amafaranga yishyurira kaminuza ubwo uravuga ati genda wibane nawe ntiwabonye wa mwana batuzaniye hanga shalom shalom arakora kandi ariga yego ajya kurangiza sixieme afite azi amaze kubona inzira yo gukorera amafaranga amenye n'agaciro k'ibyo we azajya gute aziga munyarukire rero mu Ruhango aho ngaho kuri Lycée de Ruhango witwaze mu 5 indangamanota y'umwaka umwana arangije hanyuma bamwandike cyangwa se uri kure uhamagare kuri 0788632013 baguhe ibisobanuro cyangwa se baguhe ubusobanuro burenze ubwo ngiyewe naba naguhaye kuko rundi turi mu kiganiro Jonathan twihuse ejo Akimana yaravuze ngo azanyura hehe azanyura yavuze ko azanyura ahantu bita Ibugarama yego akajya kureba icyo ki akareba uburyo ikibazo cy'umuceri hariya kimeze yaraye rero adukoreye inkuru ngira ngo niyo twaheraho hanyuma tukaza kuza no kumuvugisha mu kanya tukumva ubya ntacyo umukuru w'igihugu yavuze kuri ya miceri yakivuze uragifite se nacyo kirahari ok reka twe n'inkuru ya Ernest turabanze inkuru ya Ernest ijambo ry'umukuru w'igihugu hama Ernest tumuhamagara inyuma y'umukuru w'igihugu kugira ngo aduhe ubwiru neza tumeze neza yes Jeff waduha inkuru ya Akimana Nabahinzi b'umuceri barenga 5,600 mu kibaya cya Bugarama barera yo kwarika kuko kuva mu kwezi kwa gatandatu ntibaragurirwa n'inganda zitonora uyu muceri ngo be wava kwiza imbuga ibi ngo bibateye igihombo kuko batari kubona uko bahinga ndetse n'ubuzima bwabo bukomeje kujya mu kaga wawe urumva hari iri hari nyine kandi ibyo wakoze ngo witeze imbere bitari gucamo nta terambere rihari kubera ko ntacyo dukoraho inzara iri kuturya abana ntibamesa kubera kubura agasabune araho ducungira nyine nuko ntakundi twabyakiriye uko twabibonye ingaruka ni nyinshi ubu nta ukirya umunyu turawusaba abavandimwe abaturanyi mbega dufite ikibazo na mitiweli ubu duhagaritse imitima dufite abanyeshuri ejobundi ni mu kwa cyenda bakaba barafunguye ibyo byose ni ingaruka mbega turakene iterambere se ryaboreka gute mu gihe imyaka yaheze mubunoze ku mbuga ntiguzwe ntibanayiguha se byibuze ujye kuyirya bigaragara ko wayiriye ese umuhinzi abona ubu turi gufutira twarangije guhinga turi twahinjije mu madeni turi gufumbira dufumbire se ubu tuzakoropesha iki ubu nicyo kibazo dufite
umuntu araza kirirwa hano munsi wose ugahenuka ubwo ni mifuka imwe hari gitazanaboneka ubwo urumva rero nta kindi kizere ikizere ni uyu muciri ukabona menere vari y'umwana ukabona mitiweri urabona ko mitiweri ubu bamwe bari kubajyana ku murenge bakavuze zana mitiweri ati ntayo ndegereje ku muciri umunyeshuri ati ndashaka kujya ku ishuri ati urajya ku ishuri se amafaranga ndafite ati muciri umunyeshuri nawe aricaye umuhinzi nawe aricaye bakomeza bavuga ko niba baje inganda ziruca zikarumira ku buryo batazereza urya amatoni y'umuceri arunze ku mbuga yatangiye no kwangirika icyifuzo cyabo nuko niba inganda zo mu Bugarama zananiwe kugura uyu musaruro bakwitaba izindi kuko uyu muceri rero bari bateze amakiriro zirasaba ko badukurira intuzi y'imyaka yacu hano bagura bakavuga ati reka tugure ku ideni ariko bibivuye hano usimvura kwiguye kabisa nkano twaba twungutse cyangwa se bo babungutse mwakoresha ibishoboka byose mukatwohereza izindi nganda zikaza katugura imiceri yacu ikava hano turi ubungubu mu gishanga bari guhinga turi guhingisha ku madeni mbona bari gushaka kuzakoropesha nta mafaranga ni ideni imifunduzi imipunga twafumbiye yaheze aho ngaho kubera kubura bayikoropa ku ideni urumva ni ikibazo nasaba ko batuvuganira nyamuneka bakadutabara turashonje abana bagiye kujya ku ishuri mituweli ntitangwa ku gihe bari kutubuza uburyo nyine bakadutabara mbega natwe tukitabara ubwo perezida wa repubulika Paul Kagame yakiraga indero za minisitiri w'intebe n'abadepite yavuze ko iki kibazo cy'umuceri atarakizi gusa yizeza abahinzi kugishakira umuti urambye ndetse n'ababigize nk'uruhare bakabibazwa bafite ibyo bibazo guhinga kweza ibyo byose batanze imbaraga zabo batakoresheje amafaranga yabo baritanze kandi bakora ibyo tubatoreza gukora ibyo tubasaba buri munsi ariko birangiye ubu ni nko kuvuga ngo ariko ubundi muzagaruka hamwe tubwira kongera guhinga umuceri cyangwa muzagaruka hamwe kongera kutubwira guhinga ibyo wababwiye barabikoze bikabaviramo ikibazo aba minisitiri icyo bashinzwe ni iki kitari gukemura ikibazo nk'icyo cyangwa n'ibindi bisabwa byashoboka bite ko ibintu byabaho bityo gusa tukajyaho tukaba VIPs gute icyo kibazo ariko nka bya bindi mugani w'abanyarwanda ibuye yabonetse ariko iri ribonetse turibonye byamaze kuvuna isuka ariko wenda hari ikisigaye kuri iryo suka turaza gukomeza iyo suka kuyihingisha ariko hagomba kugira ubibazwa ibintu nk'ibyo kuri ibi gusa ariko ndavuga no ku bindi bisabyo ikibaya cya Bugarama kigizwe n'imirenge ya Bugarama Muganza Nyakabuye Gitambi na Gikundamvura bose bahinga umuceri ukaba waraheze ku mbuga barabuze abaguzi ndetse ngo watangiye no kwangirika Akimana Ernest BTN TV mu kibaya cya Bugarama mu karere ka Rusizi hari ibintu ubona bikagutera agahinda ariko nta nicyo wabikora turajya yahinze uko mubimusaba uko mwamusabye ngo ifumbire yayiguze uzahinge weze usagurire n'amasoko barangije babashyira no mu makoperative nayo barayemera bayajyamo bo Bugarama nyizi hambere buri muturage yihingira akagenda agasaro akagurisha n'uwashaka bari bakize pe bari bakize ariko hazi ya makoperative abantu barakenye barongera baratinda n'abimutse ubwo baza muri Kigali Bugarama nzi ko ari ababyeyi barafite abana bigaga muri iyeri karuguraho ntabwo inzira yabaryaga nese uyu nta mitiweri afite nta byo kurya afite nta n'agafuka mu rugo afite umuceri wose yahinze uri muri stoke imungu zirawumaze abana muri iyeri kabigaga hariya bo mu Bugarama ntabwo baguraga umuceri wa hano Kigali vuba ngo babizaga umuceri bakaba hanga agafuka k'umuceri ahubwo ati genda mwana wanjye agafata nk'umufuka w'ifu y'ubugara akamubwira ati genda mwana wanjye icyo yakagenda akagura isamba indagara zirya zindi wundi akamubwira ati genda mwana wanjye icyo umwana wazaga kwiga hano kuri iyeri kayaguraga ni amavuta ni inyanya n'amakara
ariko noneho birababaje aho umuntu ashobora kweza mu mfuka y'imiceri nk'iri yirunze muri stock igapfiramo umuntu yarahinze abana bakabura mitiweli abana bakabura ibyo kurya ababyeyi bakavuga twabuze amafaranga y'umuntu n'use iyo miyoborere nibwo kuki yaho ngaho mu Bugarama Dr. Kibiriga nise ati doktora yawe iraho ngaho gusa kwicara gusa Dr. Kibiriga nise ati nibujizwa karere ka Rusizi none se ibibazo ziko twakoze inkuru yewe umukuru w'igihugu yaravuze ati narebye ku mbuga nkoranyambaga mbona tarakano nabonye n'icyo kintu nabonye kira ndumirwa iyo uri umuyobozi ushinzwe kurebera abaturage kwa buri nkabiri yawe utekereza ngo kora iki hari abadepite bafite mu nshingano za yabagarutse kurebera utwo turere yabagarutse yavuga ati aba badepite mwebwe nibo barahiraga muzabibona mu cyereke nuvuga ngo hari ibibazo abanyarwanda dufite kugeza ubu ngubu uretse kunyina ibijya bimamo kuvangura komeye ikize uru rutare nibwo bukomeye uvuga ati nta muntu bakamara ntabwo wowe ubona ibintu ntubivuge niba ufite ikibazo ariko ukomeye iki twagombye kureba ngo ukomeye mu mikorere yawe bavuga ati umuntu cyabuka ni kimwe nuko tuvuga PM nta muntu n'umwe uri kumuvuga nabi ibyo agomba gukora arabikora ibyo agomba gusubiza bisubiza uko agomba kubikora adashyizemo politiki adashyize nk'amacinga none se bimutwaye iki ariko uri gitifu w'umurenge uri meya abaturage ushinzwe barahinze barejeje babuze isoko se iryo soko rigarukira muri Rusizi gusa iyo uvuze isoko ubundi ni ikintu cyagutse ushobora kujya gucuruza aho ushaka ushobora no kujya mu mahanga ukajya gucuruza umuceri wawe iryo soko ryikubiye n'abantu bangwa i Rusizi abo bantu ni bwoko ki nibo baguze igihugu baguze abaturage yo isoko yivuze ngo tujye mu isoko ucuruza n'uwo ushaka ariko hari ari limite yo kuvanga umuceri urunda aho ngaho n'ushaka uzapfira aho ngaho abazagura n'abaha ngaho si discrimination ubwayo si vangura iyo uvuze isoko kandi abahinga n'ubundi ni babandi iyo uvuze isoko nuko mpinga ibintu byanye nkajya kubicuruza n'uwo nshaka wambenda nkavuga ngo uri kumbenda none se abamotari ko tubatega motari agutega avuga ati ngiye ngiza kuri BTN ahubwo ngo ni 900 oya menyere gutanga 700 akagenda akaza ukamufata iryo ni isoko ariko ari limite iyo uvuga ngo umukene ntujyana kwa runaka none se uwo muntu uri gufungira naho ngaho umugani wa perezida wa repubulika uzongera kumubwira ngo ahinge ahinge umuceri urahari nta soko ufite hari igihe umuntu uzongera kumubwira ngo hinga ntago azongera kuko n'umukuru w'igihugu yaravuze ati ikintu kinababara ati ni uko ejo bundi twagiye kwiyamamaza muri aka karere tuvuga ko ibintu bimeze neza nawe baratwihorera bavuga bati namwe muzagaruka mutubwire ngo twongere duhinge nyakubahwa perezida wa repubulika hari abari kuvuga iki ntacyo baba bari gushima umuntu yafashwe ku munwa bamufashe ku munwa none natwe turi gushima ntabwo turi buze gufata amata tuze gushyiramo agatutsi none umuturage bukanye Ernest umuhamagare akubwira ukuntu abantu bafite agahinda nta mitiwere nta byo kurya buri munsi babyuka kujya kwirenza noneho n'uriya mukeri nta burenganzira afite wo gufata uriya mupungu ngo agenda asekure nibura abana baze kurya bawufatanye umuntu bagufashe uwo bawufatanye mu nzira byagenze gute suwa hamagaye ngo musubize umuceri we baramusubije se n'imyumbati ye kwanze kuyimusubiza nta na kimwe bamusubije aho rero niho ureba ukabona dufite abantu baniga none baniga uriya mugabo mwavuganye aka kanyuma amagambo ngo ati uriya muturage mwatwariye ibiro birenga 40 by'umuceri yaguze sibyo mu isoko kuzuba habona akavuga ngo harimo abantu bawiba we ntiyibaze impamvu ki uriya muceri batangiye kubira muri stock ntagabona ko abantu bashonje kandi bahinze barashonje kandi barahinze bafite n'imiryango kandi byawuturaga n'umuriro barafite bashyiraga mu isekuru bagatonora abana bakarara bariye none ubu ngubu umuntu ari kujya kwiba muri stock ibintu yahinze avunitse ntabwo n'imifuka kiri gushengukira hariya harimo n'imungu kandi abanyarwanda barashonje ubu uriya muceri bitewe n'igihe umaze muri stock nkubwije ukuri y'ugura muceri utagifite agaciro nk'uko afite imbere cy'imara kuva muri rega ibinyakubahwa perezida wa repubulika aba yabonye n'ibike kurusha ibyo tubona ngewe nigeze mvuga ndashaka kuva mu itangazamakuru sinye kuzarwara depression kuko ari ibintu umuntu akubwira hari umuntu ibintu akubwira ukavuga se ibintu ni mu Rwanda wabonye inkuru mu nyamakuru wacu yakoze iburasirazuba muyange iyo abantu bafashe umudugudu bakirara umudugudu bagatemagura ibintu numva nkumva bidashoboka mu Rwanda ntibibaho umva ntibibaho
abaturage bahinze nyabwo president wa Republika ntabwo ari irusizi gusa nibura serazuba barije nano mu gihe wa Kigali barije umukeri wabo ugumahunga Jeremy nago yakoreye inkuru y'iryanga nyako ba president wa Republika ntabwo ari rusizi gusa nuko ari wabonye ariko ugiye hano hafi ya umurenge utuye mu nyako ba president wa Republika hano yipfo muri kinyinyi abaturage bageje umukeri uri mu gishanga yipfo muri jabana umukeri uri hasa aho ngaho tibemere kugurisha iburasirazuba nuko iburengerazuba rusizi nuko nahandi batahamagara nuko nguko se iyi politike nibwo koki ariko urumva ko umukuru w'igihugu atababizi umukuru w'igihugu bigeje akabimenya nkuko nakubaye bimwe bya shiasi yageze igihe akabimenya nibi bya pasteli n'amadini byose akagira igihe akabimenya igihe kigera igihe kigeze ko ibintu byinshi bisigaye bivugwa nawe agahita abimenya erega hari ibindi wenda gitifu murenge udukurikiye wenda munyamakuru yamubwiye uzi ko ari umurengeza abwira ngo nimba ari Dika Musa ati ubwo bunyamakuru nabwo ubwo bunyamakuru ku rwego leta yemera ni umunyamakuru wenda kuko we batamuhaye imodoka ari bakayiguha ariko ngeka ko umunyamakuru na gitifu murenge nta batandukaniye ngeka ko umunyamakuru na meya nta batandukaniye rero bitangiye kuvuga ngo ubwo bunyamakuru ni ugupfobya abantu ndetse n'ubundi niba umukuru w'igihugu ashobora kwifatisha itangazamakuru mu gihe cya kampeyini nawe akamenya amakuru kubera abanyamakuru we kugira ngo amenye ibi by'umuceri yabikuye hehe n'abayobozi babimubwiye si itangazamakuru ryabikoze hanyuma ariko nyine ngewe nenga abantu rimwe na rimwe kukubwira ikintu bakakigubwira kabiri bakakigubwira gatatu bakakigubwira kane uri meya ntibakubwira ngo ujye kureba abaturage nawe ufite abandi bantu ukoresha watumye igitivu murenge kwa mbwa atari ko giti wagiye ukareba mariya y'abaturage tukamenya ingamba dufata yego ni nabyo twatangira bya utuma twishima yari ibyo ibintu biri kubera ku mbuga nkoranyambaga bibera kuri bara ba YouTubers aravuga ati nk'umuyobozi nka minister reka ntange umwitangizwa kirikare reka mbivuge kuko bivuga kirikare ibi bintu kuko wabonye ko nibitekerezo birimo hari ya munsi niba wasomye iri ya tweet ibitekerezo birimo hari ya munsi avuga bati ibi bintu bimaze kuba byinshi urumva mu kubivuga utuma twishima kuba yabivuze ashobora kuba yagendeye ku kibwiriza president wa Republika yatanze akavuga ati ibintu nibiza kungeraho nange niba bitagenda neza tanga amakuru nibiza kungeraho president wa Republika kuko isumu narifashe kuko yatagenze libu ntiyabibonye nubwo itarasubiza nubwo itagiki cyangwa nibwo wenda hari icyo bamaze wenda no gukora ngo tutari twamenye ko biri mu iperereza cyangwa niba bitareba libu ahubwo libu nayo yabihaye izindi nzego zibishinzwe ariko akazi ke yagakoze iyi minisitiri ashobora kuba yabwirijwe buriya no mu rusengero ari igihe ubwirizwa ugafashwa wamara gufashwa ukavuga ati ibintu bizongera kubijyamo nabo ashobora kuba yicaye akavuga ati ariko kuba ari kunenga abantu ba Bugarama bari kunenga umukeri minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi harya ngiwe ni banenga bari gani izi mbuga nkoranyambaga naza kuvuga mu cyaka akavuga ati reka nange rero nta nyamakuru hakiri kare batazambona isombe mu menyo birashoboka nurese wowe ni ukuvuga ngo perezida wa Repubulika yavuze ku muceri gusa nta bindi bibazo biri mu murenge uyobora nta bindi bibazo hari abantu bari kuvuga ngo babuze amazi ariko hari amazi dufite imana yaduhaye aturuka mu butaka wowe na madame nanjye mu kiganiro twavuze ku bana hari abana bari mu muhanda ntitwabivuzeho nivuga ngo perezida wa Repubulika yavuze umukeri ariko hari ibindi bintu byugarije abanyarwanda hari abana bari mu muhanda hari ingo ziri gusenyuka hari abantu bigize ibirara hari abantu nka bariya twabonye umuyange yakoze inkuru bajya gufata umudugudu wose bakagira iyo uri meya nabonye ariko bavuga ni abantu bari bafunzwe nimba ari meya babaza agasinzi nimba ari gitifu murenge ngo abantu bari bafunzwe ngo ntibishimira ko abantu babatanze amakuru ngo baragaruka abo bantu baba kwande baba mu kihe gihugu ku buryo umuntu afata imipanga tuzi yiswe ari imupanga mwa kino gihugu agatemagura abantu ku buryo umuntu yigira umusazi mu mudugudu wose akarikokereza wowe utuye mu murenge komanda wa sitasiyo waho ngaho ese DPC iki kintu uraza kugihanduringa gute uvuga ngo iyo byabaye turi kuvuga umuceri ariko hari ibindi bintu biri mu mirenge hirya no hino hari andi makuru ari hirya no hino wowe iyumvishe ukora iki bari kuvuga imiceri wenda uri guseka minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi uri guseka minisitiri w'ubucuruzi uri guseka ba bantu batashyize mu bikorwa ariko hari ibindi bintu bisa n'ibingibi bidasa n'ibi ariko bifite aho bihuriye wowe wumva ukavuga ati ariko uburezi bwacu amadini ibintu byinshi biri mu Rwanda nkanjye ujejwe ibyo bintu ndakora iki kugira ngo ibyo bintu nanjye ntabonwa isombe mu menyo aho rero niho ureba ukarebwa ati aba bantu bajya mu nzego neza ubundi arababwira ati mwebwe mumaze kurahira akazi kagiye gutangira akazi kagiye gutangira se kuko uri tayari uriteguye cyangwa witeguye guhembwa gusa amafaranga y'abanyarwanda gupambana amafaranga y'abanyarwanda gusa ubwo rero ngo twese twari dukwiye gushyira hamwe tukagira solidarite tukavuga ati ariko uyu muntu arimo arangiriza igihugu bo nibyo tubona bitagenda nkabira nabonaga abaturage bari gukira mu mihanda avuga ati dore umuntu ari kubaka umuhanda wa muturage niba musenyera zahomba
niba muhomba duhombye iterambere kuko bamushutse abakozi mu mujyi wa Kigali bamushutse bamuha ibyangombwa arubaka ariko mukubaka nta shishoza avuga ati ese uyu muntu wampaye ibyangombwa azaguma mu mujyi wa Kigali hazaza undi gushakamo amafaranga cyangwa ushaka gushyira ibintu mu buryo avuga ati ariko ahantu hakene metro esheshatu z'umuhanda inzu yawe yikureho harya urungutse nafasha mucacye unuza akimana ne dushaka akimana katwaye twumva umuturage umwe BTN na yego ariko ntabwo nyanita umuntu uri kumva televiziyo Jonathan ishancakira akimana kugira ngo umubyige yego aha rebe njega televiziyo yawe ntabwo nagukundira televiziyo yawe irimo iranyica amatwi Imana tumubaze kugira ngo nawe tumuribere agiye n'ubundi mu kazi aba agomba gukora Ernest Rusezi reka tumushake umushake ariko abantu babihanganye gatoya iyo tugiye guhamagara nibwo abaturage baba nabo bashaka guhamagara ariko nimwihangane gatoya zero karindwi umunani karindwi kane icumi kane gatandatu gatanu katwumve umunyamakuru wacu uri Rusizi reka umunani nimero itararegisitire ubwo n'indi mpamagaye ariko tuvuganira tukisasanura kabisa uhamagaye indi se n'indi mpamagaye ariko ndetse ndi guhamagara n'ubundi izereka kwitaba aranyitaba natitaba ndakoresha indi ubwo ni yasize muhira ashobora kuba yasize reka dufate indi ushobora kuba yayisize kuko yarambwiye ati mu kanya njyewe nagera gute ndashaka kunyura kuri tele nkare ko bimeze ngo rero akimana n'ubundi ni wowe wadukoreye iyo nkuru yewe no mu minsi yashize nanone yari yaragiye kuvugana n'abantu baturage rero nyuma yaho umukuru w'igihugu n'ubundi agarukiye kuri iki kibazo bisa nkaho n'ubundi Ernest avuga ati ibyo navuze dore ni ibi ngibi n'umukuru w'igihugu n'ubundi ageze gute arabivuze noneho arongera asubira nanone iyi nkuru mubonye ntago ari inkuru yo muri archive igihe cyashize ni inkuru yo kumuha Ernest igitondo cyiza naguhamagaye ariko noneho njye naguhamagara ku yawe waramutse neza ko nayiguhamagara ngo tukavugana byagenze gute niyo mushiki wawe izo nomero ngenda nimero nyinshi Urumumeni se kw'abantu biyo ngara abameni kubavungana abameni. Ah, ntabwo ndumumeni utaneza. Atakuteza ba. Ernest waramutse neza irusizi. Twaramutse n'amashuka ya prefera ha. Igihundwe imashuka ya prefera yageze. Ariko ndahana ku mwana tubona. Eh, igihundwe ariko tukinshi cyane. Na hano ariko ratifa ari kumbwira ko nge ninjiye nubundi. Yeah. Hameze neza, nawe ngaraharaguye hanze. Hagari cyane. Ejo rero BTN yagutumye mu Bugarama abahinzi b'umuceri bahinga umuceri ariko bakabura isoko wasanze nubwo wakoze inkuru y'iminota itanu wasanze abaturage babifata gute wasanze bari mu yihe mudu abantu bararira yo kwareka nk'uko nabivuze mu nkuru imifuka yatengeranije ku bwanikiro abantu urabona kuva mu kwa gatandatu niho umuceri bawusaruye abaze kubakora mu kwa gatandatu bashyira ku mbuga amasitoke aruzura yindi bayishyira hanze ugasanga mbega nyine ku manywa ugomba kwirirwa ucunze umuceri wawe kugira ngo utangire wagize wagira ngo hari imifuka rero uko igenda imara iminsi miremire igenda icika ubwo iyo umufuka ucitse umuhinzi agura amafaranga 400 umufuka umwe wa vide akongera akavidura bakongera bakagira gute bakaboha kandi kubona nabwo ni amafaranga umuhinzi arahangayitse mu Bugarama aho hantu hari gitifu hari meya ese abashoboye kugana na Dr. Kibiriga ni city kugira ngo amenye ikibazo cy'abaturage bafite meya iyo muganiriye akubwira ko bakiri gushakisha amasoko yo mu muceri nyamara mu nganda zigera kuri eshanu mu kibaya cya Bugarama rumwe ruraza rukiye ruruta rukagura nka toni imwe hagashira nk'ukwezi bakagaruka bakagura nk'ibiro 500 ikindi nakubwira nuko buriya nta muhinzi wemerewe kuba yafata umuceri w'umupunga uriya weze ngo abe yawujyana mu rugo ahubwo afata nk'ibiri ijana akabijyana ku ruganda koperative ikabijyana ku ruganda bitewe n'ibyo yasaruye bagatonera umuceri bakawumuhereza bakamuhereza umuceri ndi kwirirwa hano sinariye ndi kwirirwa hejuru y'umuceri nkurinze ese barutse tukajya tuwutwara tukawurya cyangwa bagadushakira isoko ikindi ni uko hari izindi nganda ngo zindi zo mu tundi duce zishaka kuza kugura ariko mu Bugarama
njyana kize chance kuvuga ati no muceri tuzahugura ikibazo rwaho ruzingiye nuko umuceri wa Bugarama iyo bamaze kuwutunganya uhenda ku isoko kurusha umutanzania abanyenganda bakavuga bati twe turagura umuceri tujye guhomba dute reka tubarereje turebe ko bazemera igiciro dushaka yego ikibazo gihari nuko hakemurwa ku buryo umuceri uva mu mahanga kuki ugera mu gihugu ugasanga niho uhendutse kurusha uwo mu gihugu iyo bavuze isoko ubundi nuko ufata ibintu byawe ukabijyana mu isoko aho ushaka yaba ari impamvu cy'abaturage badafata umuceri wangu bajyane mu bishakira umukiriya ndumva njye babikoraho mu makaha kuko mbere mu makaha habaga ibintu bya zoningi ariko ubu ntabikibamo umuntu wese ufite umusaruro we uruganda rwaturuka inyamashekero ukajya kugura za karangazi bajya hehe ariko inganda zivuga ko umusaruro zawugura ariko ikiri kubura ari uko ngo ni amafaranga ngo amabanki ngo aracyari guprocessinga ukibaza process iba amezi abiri ukabona umuturage ariko warenganira umugore wa perezida wa repubulika wavuze ngo wakongera kubwira umuturage ngo ahinge gute kandi ibyo yahinze yarabiburiye isoko nk'ijisho ry'umunyamakuru w'abaturage rero mbakubwiye kuko bakubwiye bike nako wagaragaje bike mu nkuru wumvishe ibyo bifuza ari iki icyo bifuza ni uko umuceri wava kwirambuga ukagurwa nimba ingana zo mu Bugarama zaranone kugura uwo muceri ntibafungura amarembo n'izindi zeze ziwugure hari n'umuturage wabuze atawa kugira ngo uborere hano imvura izagwe usange aha basi niba utware ku ideni tumenye ko twawutanze ku ideni buryo umuntu yishyuza guhinga bari guhingisha basabye amadene ibintu bya mituweli uzi ko hari igihe mu cyaro bakora umukwabo wa mituweli ukaba ari n'umusaza yavuze ati ubu bari kuza kudusakuriza batujyana ku murenge ngo nitwishyure mituweli ibyo nibyo mukotinze yavuze yego ubungubu abana bari hafi yo kujya ku ishuri umuceri ntituburya mbega turibaza amaherezo y'ibintu n'ayahe ampaye nkare Latifa ari ikibazo Akimana Akimana byose yabivuze Akimana ni ntuza Latifa arakubwira ko byose yabivuze ariko nimba ari ikintu nawe ushobora kutubwira kindi watubwira ikindi nakubwira ikigaragara nuko inganda icyo nzatinye ni igihombo abantu batureberera mu bintu by'ubucuruzi ni cyane cyane bwambukiranya imipaka cyangwa ubucuruzi muri rusange bakarebye bakagira bakavuga bati nimba umuceri uvuye muri Tanzania ukagura ibihumbi 27 umuceri wava mu Bugarama ukagura ibihumbi 32 ese ikibazo kiri ariko umuceri wa Bugarama unaryoha cyane umuceri wa Bugarama unaryoha kurusha umutanzania niko abantu bavuga niko bavuga ariko ushingira ko abanyarwanda kenshi ntabwo dukunda ibintu biryoshye ahubwo dukunda ubwinshi bwabyo kuko bamwe turakennye nyine ibyo biryoshye reka tubereye abakire wenda biriri iyo miceri ya Bugarama iryoshye natwe abandi twiriye mu Tanzania ariko wa muceri wo mu Bugarama uwo ni isoko ku buryo bworoshye ntabwo rero njye nzajya kugura umufuka wa 30 ntibashakira ahubwo uburyo nimba bigaragara ko ifumbire ihenze nimba bigaragara ko kubona imbuto bikomeye hashyirwaho bwunganire irenze ku muceri cyangwa bwunganire irenze ku mbuto ku buryo nimba ikiro cy'umuceri bakigura w'umupfunga 520 umunyenganda yakubwira ngo arawutondora byibura ugere ku 100,000 yego ubu muceri bajye bagira gute bajye bashaka uburyo bw'ibura wakwegera nka 28 urumva umunyarwanda 500 ntabwo abara kugira guhaha cyangwa uwegera ube 27 nk'u Tanzania wenda bigende bisumbana umugufi muremure uburyo ntacyo kigaragara ku bintu bitumizwa mu mahanga cyane na hano mu gihugu kuko zari babasha kuba umuntu wo mu Bugarama agura umuceri yahinze 32 nyamara ikiro cy'umuceri w'umupfunga yakiguze kuri 520 urumva harimo igihendo kikomeye cyane hari umubyeyi wavuze ko bamwambuye umuceri w'umupfunga yaraguze mu isoko ese umubyeyi ikibazo cyarakemutse ahubwo yambwiraga ko ngo wa muguru none wahamagaye yamubwiye ko ntacyo twakoze nk'itangazamakuru ngo ntacyo twakoze baragiye ngo bazinzika meya baramubwira ariko ni ikibazo gikomeye ngiye kuba nagurira ikintu mu isoko n'uwo muceri urasora mu isoko rya Muganza warangiza nagera mu nzira ukambwira ngo uwo muceri ntibyemewe gutese kandi ntawibye n'uguriye mu isoko ni ikibazo cy'akarengane kera kigaragara ariko ubwo perezida wa repubulika yabimenye ndabizi igisubizo kirambye kizagaragara natwe nicyo cyizere dufite ko umukuru w'igihugu amaze kubimenya byanga bikunda aravamo bakajorite kandi biranakemuka reka rero tugushimire ugire weekend nziza Ernest akoze cyane
Akimana Ernest oi ndatumika uratumika tugaruke ndasaba Jeff tugaruke dusezera Jeff amfashe ndabizi mba mfite abantumye bagiye batandukanye amfashe muri iminota ibiri isigaye dutumikire abadutumye hama tuzi dusoza ikiganiro Bitten Morning Live. Eh, uko koko rwose buryo bwiza bw'umugore ni imisatsi. Ngiyo rero Oxygen Salon igisobanuro cy'ubwiza. Nitwe tuza kwisonga mu gusokoza modeli zose. Dukora derede z'ubwoko bwose, kudefiriza, gushyira vitamine mu musatsi ndetse n'ibindi bigufasha gusigasira umusatsi wawe. Ukabungabunga ubwiza bwawe. Kubijyanye na manicure na pedicure, turayoboye. Dukora makeup z'ubwoko bwose kandi ku buryo bwa gihanga butamenyerewe mu Rwanda. Dusanje mu nyubako ya downtown muri etage ya kabiri ku muryango wa F2 nimero 36. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Oxygen Salon, igisobanuro cy'ubwiza. Yes phone, imenamo kubagezaho telefone za rurangiza yabazaniye promosiyo idasanzwe kuri telefone zikunzwe na benshi ku biciro bihebuje. Tubashyirira ama TVs n'andi ma application hifashishijwe imashini kabuhariwe y'uruganda. Tunakomeje kubaha telefone mwishyurira make make mu gihe cy'umwaka wose. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza na Nyabugogo mu mashyirahamwe imbere neza Feruje, hose harangwa n'icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone. Wanaduhamagara kuri 0781 21 13 25. Muri Yes Phone, umukiriya ni umwami. Kurerera u Rwanda twabigize intego. Opcare Nursery Primary and Secondary School Day and Boarding Kayonza niho honyine umwana yigira akazamukana imbaduko mu bumenyi n'uburere mu mashuri yisumbuye ntiduhigwa, kuko intego ni ugutsinda 100%. Umunyeshuri yigira muri condition nziza, twigisha mu Cyongereza no mu Gifaransa kandi neza, akidagadura, twegukana ibikombe no ku rwego rw'igihugu bishingiye ku bumenyi bw'abanyeshuri bacu. Imyifatire y'umwana si ikibazo, kuko anitabwaho fashishijwe ikoranabuhanga rya kamera, agatozwa gufasha abatishoboye itorero gakondo, bikanashimangirwa n'icyumweru cy'uburezi aho umubyeyi akurikirana imyigire y'umwana, bigatanga gutsinda 100% yaba mu mashuri abanza ndetse no mu yisumbuye. Kwiyandikisha byaratangiye kuva mu mashuri y'incuke kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza ndetse no kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu mu mashuri yisumbuye. Duherereye mu mujyi wa Kayonza haruguru ya gare, ariko hamagara kuri 0785 0085. Sofa Light Business, abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye. Mwe banyamahoteli na apartment namwe bandi mushaka guhagaciraho mutuye naho mukorera, Sofa Light Business iragwere ku busirimu bukwiye wawe. Baraguha urugi rubaje mu rubaho rutagira uko rusa kandi muri design wifuza. Bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho, bimwe biramba n'umurimbo bikaguheshishema mu bandi. Sofa Light Business ni ku kinamba ku karompuwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa, aharebana na station ya essence, icyapa cyayo kiriranga. Sofa Light Business, World of Furniture. Dutangiranga umukate arimo gupiga, arimo arapiga ibitekwa birasimbuka, dore ngo ifu irasimbukira mu mesa iramusuzugura, ifu iramwangira, ifu iramucitse arayitetse. Kumba ahangaha hari indi ntiti yabonye ko byamucanze inyabya hakurya, dore ngangaha intiti iramuyibanganizwe n'abake imuha sosi tomate ya chico asuka ahangaha mu musosi wose urafata za suku, nangaha isosi isa neza ifashe inahumura itukura, dore ngo ifu irigarura yabonye biyirenza nayo irigarura, maze ifu iritumbaguza mu isosi yemera gutekwa bayirya iryoshye. Hehe no guhendwa n'ibirungo, igurire sosi tomate ya chico ikozwe mu nyanya z'umwimerere, igura amafaranga 50 gusa, urayisanga amaduka yose akwegereye mu gihugu. Sosi tomate ya chico yoherwa n'ifunguro ryawe. Ubumenyi ni wo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we. Niyo mpamvu Saint Emmanuel School Runda yahagereye igihe. Iki ni ikigo cyiza umubyeyi yakwifuza kujyana n'umwana we, bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga.
Dufite amashuri y'incuke, maternelle ndetse n'abanza primaire. Akarusho kandi ko dufite bisi zitwara abanyeshuri tukaba duherereye irunda mu karere ka Kamonyi. Urenze ku Ruyenzi gato neza neza uzamuke ku isoko rya Bishenyi aho bita ku Muganza. Kundi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 711 6. Saint Emmanuel School Runda, better learning for better future. Sano mwani dusoza ikiganiro cyacu. Nyuma yuko rero ugomba kunkorera kabati kameze neza muri yanzura ngura na matera. Matera burya yo yubatse nziza ukiramo na matera yo kujya mu kuvuna. Ramba na Rwanda Forum. Ubu ngubu ku bantu murimo murahahira muri exposition matera za Rwanda Forum nimo muragabanyizwaho 10% kuri matera zose harimo inzozi executive ndetse na super executive, ariko wazigura hanze ya exposition bakagabanyiriza 5%. Mwibuke rero ko muri expo ariho bimeze neza. Hamara namwe abacuruzi Rwanda Forum ntago yibagiye kuko kuri ubu ngubu yashakaga ko abayihagararira cyangwa se mwe mushaka guhagarara ibikorwa bya Rwanda Forum muzajya mwishyurirwa inzu yo kuramo amezi abiri, urabahamagara kagutunye ndifuza kuba umufatanyabikorwa wanyu cyangwa se nkabahagararira mu gace runaka, hanyuma bakakwishyurira amezi abiri ndetse n'iyo nzu ikaba irimo ibyo ushaka gucuruza bya Rwanda Forum. Ikindi kandi nuko kuri ubu ngubu ushobora kunyura kuri website yabo ni www.rwandaforum.com, aho rero ubonaho ibicuruza bya Rwanda Forum, ubonaho uburyo n'ibiciro byabyo ndetse n'amashami ya Rwanda Forum mu gihugu hose, cyangwa se ugahamagara kuri 0788 0686 6. Ubundi nawe ukaramba na Rwanda Forum usinzira inzuzi nziza aho kugira ngo ujye urara ushikagurika. Rero abari kugura ubu ngubu ni mugure vuba na bwangu kubera yuko harimo discount. Ugura muri expo 10%, hanze expo 5%. Wow, this is a beautiful. Ugo mbibuzi kwa limatera ndetse n'imisego. Hanyuma tugiye mu gisata twahariye ubuzima. Ubu ngubu muri RBC harimo gahunda yo gukebwa cyangwa se gusiramurwa. Ibi ngibi tubiganiraho umunsi ku wundi, ariko rero ibi bigabanya ibyago byo kwandura virusi itera sida ku kigero cya 60%, hanyuma no kwirinda izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ikindi kandi byongera amahirwe yo kutandura izo ndwara cyangwa se ndwango wowe niba wisiramuje hari indwara nyinshi utabasha kuba wakwandura. Izandura rero mu mibonano mpuzabitsina murabizi yuko n'igihe wakoze imibonano mpuzabitsina na Jonathan idakingiye, ariko nubwo wabusiramu ugomba gukora imibonano mpuzabitsina ukingiye, ugomba kwirinda byanze kurora rugingo n'urugingo rutagira piyesi dore cyane. Hanyuma twavuze yuko kanseri y'inkondo y'umura murabizi yuko abayitwara ni abagabo, abayirwara ni abagore. Mpamvu abagabo baterwara ni uko bo badafite inkondo y'umura, ariko buriya mu matemba buzi umugabo agendana habaye harimo n'iyo virusi y'inkondo y'umura, iyo kanseri y'inkondo y'umura arayigendana. Hanyuma mwahura mutikingiye akayikwanduza cyane. Ni ukuvuga ngo rero ikigendere ubu ngubu hamwe no kwirinda virusi itera sida, ahubwo gahunda yo gukebwa yimirije imbere. Hari abo bajya mugana akavuga ati ntago ari ngombwa, ntago bikenewe, niba ndi n'umugabo umaze kuba mukuru nta kintu ibi ngibi byamarira, ariko ubuzima bwawe ni ngombwa kuburinda. Akora imba se adakora imibonano mpuzabitsina yaberetse n'icyo ashaka arayikora, urumva abandi umusaza ufite imyaka 60 aracyakora imibonano mpuzabitsina y'amabere, ntumva arimo amagambo ndi kuri televiziyo. Hari wakukore wayushatse kubigukoresha waretse ariko Ewa wanumba nga magambo, arumunu wa ujiza shaka kuhi kukule jabuti mnyaka mirongo rinu. Nuko, ichiza lero nuko igahunda ikorwa kumavuriro, atandukanye, ikindi kandi nukuli mituwele de sante urakibuka na chumasi. Kabisa. Injoro lero murambwira uti kubikora hariya mukiri batoya bwe ntago bajyaga banatinzamo. Ewa na nuko kukura karagaho bagahita bakuraho kiyo. Urero haje yaje ikoranabuhanga, haje iterambere, haje ubusirimu, kandi ikintu niba kintu nabonye ngo gukira ni vuba. Gukira ni vuba ni nakuri abadukataga kera wakiraga vuba. Ikingenzi rero nuko wowe ugera gute ubuzima bwawe uburinda ukabukura mukaga. Ikindi kandi kuko kwifata byanze.
Nyabona kwa muganga nabyo. No kuwa mbere tuzakaza nawe ndatubigisha. Eh nibidukundira bakambara. Kwa mbere tuzaganira na Arabisi. Kuzunguza umutwe se ubwiye Arabisi bakaza na cya giti bambika agakinyizo nibakaza. Ziki. Zirisha uburozi. Ndagusabye. Isoni zirisha uburozi n'izo zituma abantu batagira ubwenge badafata amasomo yabo. Kuko urya isoni nyine ni isoni ariko yo wigisha urya ntasonugira. Ngo rero abantu mwishora n'uyu munsi ni muri weekend. Yego. Bwa abantu batangiye kubukinga za maraya nuza kujya gukora uburaya wibike agakingirizo. Ari abantu rero bamaze kumariza mu mutima wabo akavuga ati ubwo nsiramuye ntabwo ndi buze gufatwa. Nta kibazo mfite. Ariko wibike agakingirizo kuko sidira buze ubuhanzanga. Cyane cyane mu rubyiruko. Ngayo ngukorera abashobora no muri vacances. Yego. Hanyuma Jonathan dushoje icyumweru. Muri ba bantu ba buryo wifuriza weekend nziza nguhaye umunota umwe bose ubu barangije. Ndahera kuri wowe uze kugira icuma nziza n'abayisilamu bose ubwo buhagarara abayisilamu bose. Urakoze cyane. Ngere ku badivantisi umunsi wa karindwi abo batafungiye insengero babwira ngo mukomeze mu rwane nyine no gusenga Imana. Muza no gutangira isabato neza. Nifurize isabato nziza mufite wa rwashinga Manase na Kagaba Efraim Kamembe. Ariko by'umwihariko twifuriza abadivantisi bari mu mugi rwagati hano hose. Ariko hano mu mugi ntabwo insengero zafunzwe cyane. Kereka mu biturage iyo ngiyo niho zafunzwe. Ariko nimba barafunze urusengero muturanye nyine kora urugendo wongere ujye muri urusengero ujye gusenga Imana kuko Imana ni tugomba gusenga ni tugomba kwambaza maze usenge neza. Reka rero twifurize aba kirisi tubakiriza gatulika ejo bagize umunsi mukuru. Ariko nabo bazasenga ku cyumweru n'abaporo. N'abaporo na ariko nabonye urusengero rwa papi hari azagihogwe rufunzwe. Gihogwe rurafunzwe na rubonye. Ubwo nabo kuri ubwo papi azajya gusengera ahandi hantu hari bari gusengera. Ahandi hantu hari abantu. Reka rero by'umwihariko cyumweru tujya twakibanyemo na Jeff tukibanamo n'abanyamakuru bacu bose tubifurize kugera weekend nziza. Sibyo? Yego. Reka nangire rero by'umwihariko ngushimire cyane. Uzagire weekend nziza. Uzagire ibiruhuko byiza n'umuryango. N'abantu twabanye mwese reka tubifurize kuzagira weekend nziza ariko tubabwira ngo mukomeze mwirinde mukomeze musenge mukomeze mube maso kuko ibihe turimo birakomeye. Jonathan reka ngushimire icyumweru cyose. Jeff Muzungu Niyonzima ndetse na ekipe ya tekinike mwatubaye hafi. Shimira BTN muri rusange abayobozi abanyamakuru ndetse n'abanyabiganiro kuko nibo tukorana nabo umunsi ku wundi. Ibiganiro bya BTN TV babiri bukomeze kugera weekend irangiye ariko ikiganiro cya BTN Morning Live cyo kizagaruka ku munsi wo kwa mbere nshyiraho inshallah kubera ko turapanga n'Imana nayo igapanga. L'homme propose Dieu dispose. Dieu dispose. Mukomeze kugira rero ibihe byiza umerereye hose mugire weekend nziza muhahe muronke uwiteka abarinditwe naho kwa mbere ariko BTN TV yo irakomeza n'ibiganiro twabateguriye.